ya bose mfite ibazo ikipe zavana ubuzimbizi ubwo se ninga nuzabisobanura ikipe ya mucike yana gusakana narushaga nakanuka toko kugira pass precise se yanyuma n'umunde igitego uko kantu nari fite kumwihariko kandi nkamenya no kuryoshya umupira ugiye nko kurangira kugira ngo bafana bishime ifani ya nyirabarame yatanze ubuhamya muri iryo huriro kugira twese no kuvuga biratunanira turu turimo turiravuga inzira yaciyemo ikintu mbaje kiragoye kugisubiza kuri izi mikoro sokubeshya kiragoye bazabona apelisa nkari nshya atariyo bari biteze mapambana zaba ari hariya bazabye ibitego niba navuga ngo ni igitutsi goromaye ngo ukura mapeli abanyamuryango b'iyi miryango ishingiye kuri siporo nibagire ownership y'imiryango yabo inteko rusange kuko bagira ububasha buri muri stati zabo bakubyaza umusaruro and there's no contact with his children anymore but he still loves them abona kinyo baza bako bafite ikibazo cyo kuranga abanyamahanga bangaye babiri cyangwa batatu cyo gihe twebwe nitwari gukina kuko nta mwanya twari kubona uhendagiye numva bashyiraho nka batanu ntanakwibagiwe no mu buzima bwanjye imana yaramukoresheje kugira ngo ambere umugisha afande James Kabarebe n'abantu bari kutwumva wenda bamuzi bazangereza ubwo butuma kuri we ndamushimira cyane ubutumwa tuguha uduhera abayobozi nuko utegereye abango wegera abango wegera abango wegera bariya nibicamo mutabisha basoma rahe tariki ya 12 Kanama ni isabukuru ya Pete Sampras. Petros Sampras yavutse mu mwaka w'1971. Yari umukinnyi wa tennis wabigize umwuga kuva 1988 kuzageza ahagaritse gukina mu mwaka w'2002 igihe gihwanye n'imyaka 14 yegukanamo ibikombe binini 14 mu bigize Grand Chelem. Wari n'umuhigo icyo gihe ubwo ahagarikaga kuko harimo 7 bya Wimbledon, 2 bya Australian Open ndetse na 5 bya US Open. Muri rusange ibikombe byose yegukanye bigera kuri 64 mu buzima bwe bwose bwa tennis yabaye nimero ya mbere mu rwego rw'isi muri tennis igihe gihwanye n'imyaka 6 yikurikiranya na agahigo hagati y'umwaka w'1993 n'1998 yakinishaga akaboko k'iburyo mu mipira iremereye kandi inyaruka cyane ni nayo mpamvu yagize akabyiniro ka Pistol Pete mu mwaka w'2007 nibwo Pete Sampras yinjijwe mu nzu ndangamurage y'umukino wa tennis Pete Sampras yavukiye Washington DC ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba ari umwana wa gatatu wa Soterios ndetse na Georgia mama we yari umwimukira ukomoka Isparta ho mu gihugu cy'Ubugereki mu gihe se nubwo yavukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nawe yakomokaga mu Bugereki kuri Costas Sampras n'umufasha we nyirakuru wa Sampras umuyahudikazi Sara Steinberg Sampras akaba asengera mu rusengero rw'Abagereki b'Abarutodox Pete Sampras yatangiye gukina umukino wa tennis afite imyaka 3 ubwo yasangaga inkoni yabugenewe racket aho umuryango we wari wimukiye igihe kinini yakimaraga akina tennis ashota urukuta yabyirutse yemera cyane agafata nk'icyitegererezo Rod Laver wari umukinnyi wa tennis ntayegayezwa igihe cye ubwo Sampras yari afite imyaka 11 yaje kugira amahirwe yo guhura n'uyu mukinnyi banakina umukino wa gicuti Pete Sampras yabaye umukinnyi wabigize umwuga wa tennis ku myaka 16 hari mu 1988 uwo mwaka w'imikino yagerageje guhatana ava ku mwanya wa 893 mu rwego rw'isi awusoza ari ku mwanya wa 97 mu mwaka wakurikiye wa 1989 Pete Sampras yaratunguranye ubwo yasezereraga muri kimwe cya 16 kirangiza Mats Wilander wari ku mwanya wa 5 mu rwego rw'isi ariko ari we wari ufite iki gikombe mu irushanwa ryari ryabanjije mu gihe igikombe cya mbere Pete Sampras yegukanye hari muri Gashyantare mu 1990 irushanwa EBRES Pro Indoor ryaberaga i Philadelphia asezerera Andre Agassi muri kimwe cya 4 muri kimwe cya 2 asezerera witwa Mayotte nuko ageze ku mukino wa nyuma atsinda Andre Gomez yese binamuzamura bimukura ku mwanya wa 61 bimugeza ku mwanya wa 5 mu rwego rw'isi mwaka w'1990 nibwo Pete Sampras yegukanye irushanwa rye rya mbere muri Ariana akomeye ari ryo rya ES Open ku mukino wa nyuma atsinze umunyamerika Andre Agassi ku myaka 19 n'iminsi 28 icyo gihe byatumye kugeza ku munsi wa none Pete Sampras ari we mukinnyi ukiri umwana wegukanye ririya rushanwa umwaka w'1992 ntibyagendeye neza cyane Pete Sampras atsindwa umusubizo mu marushanwa agiye atandukanye ariko avuga ko byamwibutsaga ko agomba gukanguka yanitabira imikino Olympique nawe ntibyagenda neza aho ayo marushanwa aberaga i Barcelona Barcelona yasezerewe nabwo rugikubita umwaka w'1993 nibwo Pete Sampras yageze ku mwanya wa mbere muri tennis mu rwego rw'isi yegukanyemo irushanwa rya Wimbledon anegukana irushanwa rya US Open uwo mwaka kandi wibukirwa ko Pete Sampras yakoze agahigo ko kurekura imipira y'amaturufu S igera ku 1000 ibyara inota mukeba adakozeho mu 1994 Pete Sampras yegukanye irushanwa rya Australian Open atsinze Todd Martin ku mukino wa nyuma mu gihe mu 1995 Pete Sampras ntabwo yorohewe
yatewe yarimo hatana na Andre Agassi ku mwanya wa mbere mu rwego rw'isi bikubitira ko ubwo bari mu irushanwa rya Australian Open umutoza wari n'ushuti y'amagara Tim Gurrickson yaje kwikubita hasi mu irushanwa hagati asa n'ubuze ubwenge bangombwa ko bamusubiza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika iwabo kumuvura baza gusanga byaratewe na kanseri y'ubwonko yaje no kuzamuhitana umwaka wakurikiye Pete Sampras wari ufite umutoza w'umusimbura Paulo Anacone aza kugera ku mukino wa nyuma ahatsindirwa na Andre Agassi gusa uwo mwaka aje kusoza neza atsinze nanone Agassi mu irushanwa rya Indian Wells anatwara Wimbledon ya gatatu yikurikiranya atsinze nono ku mukino wa nyuma Boris Becker aza no guhigika Andre Agassi kandi ku gikombe cy'irushanwa rya US Open bigeze mu 1996 muri kimwe cya kane cy'irushanwa rya US Open Pete Sampras yatunguranye aruka mu kibuga ku mukino muhuzaga na Alex Korech gusa yaje kumusezerera agera ku mukino wa nyuma anegukana igikombe atsinze Michael Chang uwo mwaka yanawusoje yinjije miliyoni 6,198,000 y'amadolari ya Amerika mu bihembo bitandukanye kandi n'agahigo mu rwego rw'isi icyo gihe ku mukinnyi wa tennis Sampras yaje kugira ibibazo by'umugongo byatumye atitabira irushanwa rya Australian Open na US Open ry'umwaka wa 1999 binatuma nyuma y'imyaka itandatu yikurikiranya atakaza umwanya wa mbere mu rwego rw'isi ucakirwa n'umukeba w'ibihe byose Andre Agassi mu mwaka wa 2002 Pete Sampras yongeye kwegukana irushanwa rya Wimbledon atsinze William Renshaw cyari igikombe cya 13 muri aremere ya Grand Chelem yegukanye bityo abasibanganije umuhigo w'ibikombe 12 wari ufitwe na Roy Emerson unamazeho imyaka 30 yose yongeye kugaruka ku mwanya wa mbere mu rwego rw'isi ateranyije muri rusange yuzuza ibyumweru 2,083 ayoboye tennis na wari umuhigo icyo gihe no ku munsi wa none weshejwe n'umukinnyi umwe ari we Roger Federer mu mwaka 2012 mu mwaka 2001 Pete Sampras yaramaze kugira imyaka 31 mu irushanwa rya Wimbledon yasezerewe na Roger Federer wari ufite imyaka 19 y'amavuko hitabajwe amaseti 5 hari mu ijonjoro rya kane ry'iryo rushanwa nayo shoro rukumbi aba bakinnyi karundura amateka y'umukino wa tennis bahuye mu marushanwa mu mwaka 2002 Pete Sampras yegukanye igikombe cye cya nyuma cya Grand Chelem irushanwa rya US Open atsinze ku mukino wa nyuma Andre Agassi nuko mu mwaka wakurikiyeho 2003 mbere gato y'irushanwa rya US Open atangaza ko ariryo rya nyuma yitabiriye bityo binaho uburyo abakunzi ba tennis kuzamusezeraho ku mugaragaro muri ayo marushanwa Pete Sampras azahora yibukwa nk'umukinnyi wa tennis baruzi kurekurira imipira ityaye abakeba akaba n'indatsimburwa mu kugarura iyabo mu gihe musanze mu birindiro bye mu gihe cyose Pete Sampras yari ari mu kibuga Andre Agassi niwe umubereye umukeba bakubanye kuzageza ahagaritse gukina uyu mukino ni bamwe mu bakinnyi b'abahanga babayeho bazi gukina tennis inogeye ijisho bahuye inshuro 34 Sampras yegukanamo intsinzi 20 mu mikino y'injyana muntu guhatana kwabo kuzibukirwaho hari umukino Pete Sampras yatsinzemo Agassi mu mwaka 2001 hari muri kimwe cya kane kirangiza cy'irushanwa rya US Open umukino wibukirwa ko mu bakeba bombi ntawashoboye kwambura undi serivisi icyo gihe mu gihe cye cyose kandi Pete Sampras yakoreshaga inkoni y'umukino racket wo mu bwoko bwa Wilson Pro Staff Original mu buzima bwe bwite Sampras yari afite mushiki we mukuru Stella Sampras yamamaye cyane nk'umutoza wa tennis mu gihe mushiki we muto Marion ari umwarimu i Los Angeles ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mukuru we Gus akaba ari umutegura amarushanwa ya tennis hirya no hino muri icyo gihugu kuri 30 nzeri umwaka 2002 nubwo Pete Sampras yarushinze n'umwari w'umunyaburanga Miss Bridget Wilson babyaranye abana babiri b'abahungu Christian Sampras wavutse mu mwaka 2001 ndetse na Ryan Nicolas Sampras wavutse mu mwaka 2005 uyu muryango ukabutuye ku nkengero z'ikiyaga Sherwood hi California ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwaka 2017 Pete Sampras yasohoye igitabo kivuga ku buzima bwe yise Facing Sampras ahanini gisa n'igikwimo ibisubizo ku kibazo ninde wahangara Sampras mu bijyanye na politika mu Leta Zunze Ubumwe za Amerika Pete Sampras abarizwa mu ishyaka ry'abarepubulika kubera uduhigo twinshi Sampras yasize mu kino wa tennis harimo kuba ari rukumba ashoboye kwegukana intsinzi 7 mu marushanwa ya nyuma Wimbledon yashoboye kugera kuri finali uko ari 7 ariko kandi byageze no mwaka 2005 ikimakuru Tennis Magazine kimushyikiriza ikamba nk'umukinnyi wahize abandi kuva 1965 kuzageza mu mwaka 2005 Yes, Pete Sampras nous twinjije birumvikana muri gahunda du jour. Uyu munsi ko bimeze Pete Sampras. Ramuzi se fabo.
numugabo gacishijeho ariko wabonaga adasa na federeri wa musimbura bafite ukuntu wajya gusa kandi umwe nta n'icyo bapfa n'umwe ari umusuwisi ndari umunyamerika ariko none umwe yaje simbura undi amaze nk'imyaka 10 ayoboye tennis undi na waraza yifata nk'indi myaka 10 na ubwo federe mwabonye ko mushyize ku mafaranga y'amasuwisi hari igiceri bamushyize coin amadolari y'amasuwisi Pete Sampras we na Andre Agassi rwose bageze igihe biharira bahanganye cyane kakahava ahubwo se ntazi imvune nawe yagira imvune ariko Sampras yarakubitaga we cyane yakubitaga imipira bita ese ujye ubona abantu bakina tennis benshi ntibamenyera byo gusoma amanota yayo ariko hari umuntu akora nka service agakwita umupira ukabona uguyemo urakomeje mu kiba ntanashoye kuwugarura atana ukojejeho basinga wirengereza abari wurenza ahantu iriya mipira rero yayikubitaga kenshi bazitituru Yeah, so we never put in Gunarimericuna, Yesperi, Groncha, or a Mosumunia, Danimari, Gronchair. You have to grant you, no, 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 imyaka 14 vitesse yarafite yarafite umuvuduko kurenza yashaka kukunyuraho ari kwizamura rimwe kagucaho uri kurindi we nuko ari gushorera gusa abantu bagiye bita ba hari Christian Hantera umudage yagize vitesse yavutse nani gatatu ah no nutayizamu wadanje sore wazamutse bavuga ko uko yatsindaga ibitego muri Ajax buri mukino yatsindaga igitego yajya muri Real Madrid bita birangira etapfuba yikoreye umuzi gumurenze Tyson Fury muramuzi w'umutera magofi w'umwongereza uvuki Manchester na Mario Balotelli Super Mario umunyagana w'umutaliyani muri 90 Gohan Balotelli je ntago ngiyatsi mu bantu bananiranye mu mateka ruha gubwo azadukoreye mateka wa Bad Boys cyigiranye cyo Bad Boys Balotelli katawuramo hafa ahubwo nta nugaje Balotelli bigeze kugira kandi bari turi ko yutsinite kuko utishimye ati ngiye ntago nakazi kanje kino se rabona umuntu azana ubutumwa wo kwiposta yishima ko yakugejeje ubutumwa ako byari byo amugaye agato wanamwe akoze ni aramubwiye bati match yisoze vuba mu mawa Stefano Tsitsipas ni umugire ariye mwice Tsitsipas ni umugire kino yavutse nda numunane n'abagenda zamuka Charles Mutesa Wizera Umuhoza Delize Dusenge Olive Marie Rita Wimbabazi Solange uye mu basportif ariko bita habura gato grace muramuzi se wa Maorangerike n'umutesi Donate Wizeyimana Bera ari n'umuna Latifa Queen waruvuze ngo mvuye mu basportif ari bagihari Terike kandi basportif se haracyari Matesa Mateja de Raiti wa musore w'umuhorande wabonye karete y'umutuku cyangira mu mupinga yavutse muri 99 hari Wissam Ben Yedder yavutse muri 90 hari uwitwa Arthur Melo wa Barcelona nawe yavutse muri 96 hari uwitwa Tom Crevary wakinnye za Manchester United nawe numwe bakinnyi ba Crevary wagira ngo yavukanaga na Hargreaves Owen barasa nabo nawe yavutse amasore yarakanze Ferguson ati nazanye umukinnyi azamutse muri Academy ya Manchester ariko icyo gihe ndumva gusa ngiye kugenda Tom Crevary nawe bitangira kugenda bimuyobira ingwe rero nawe yavutse muri 1989 hanyuma akaza n'undi witwa ngo ni Kwesi Appiah munyagana Kwesi se ntiyabayeho n'umutoza Kwesi Appiah se ntiyabaye umutoza umutoza wa ikipe y'igihugu yabo ya nabo ngabo Charlotte Umuto Karine Umulisa Gahigana Kelly witwa Mukiza Phil na wabita Rusaro Amizante ibazi yaremye Nicolas happy birthday ndavuga abantu bavutse 24 wa mugana 12 ukwezi na Semwiza Clegas Esperance Chacun Rugamba Fab Neza Khaisa hari n'umukobwa mushiki wa Dev amuzi irakoze Naomi Dev mugaragu mushiki we nawe yavutse yaraguye ejo niyo yavutse se mugaragu yari yavutse ejo bavuka bakurikirana Naomi rero yubahwe
abantu bahari yirwale chenu bamugane wa mutwa kuma kubize kase timwa bajije kiti dollar jean pero bora murafungwa ati d'accord yaramenye igifaransa nawe eh jimi mana Olivier Jean Claude ni dufasha happy birthday na Jacques Bigirimana n'uwitwa Muringi Greira Muringi Greira wende yitwa Greta Ingabire ariko anije yita Muringi Greira numwe madame beza batuye iki gihugu eh Kuringi Imana Pacifique ndavuga abadamu beza nkabona kanizuza rasa n'urabyindimi cyangwa afite ubwoba sindamenye kimwe muri bumvise ari bese ibone ibintu byo kurabyindimi waro hafi ibintu byo kurabyindimi Imana Celestinus waro hafi y'ukuri Patrick Rurinda abo bose bagize happy birthday anniversaire se voisine ntarabona abavutse oya ntaba abavutse ariko ndabeshya umuvutse ntabaye bwana vutse ntago mubizi umuvutse ni nda iri hafi kuvuka ari ke mbabona twavuye mu kimba meje twavuye mu kiganiro baze giwaheraho Lolandome ashaka kuzabigisha igifaransa bayitewe kugira ngo mujye mu kivuga ibintu byo guhebeba mu ndimi mpaze amahanga ntabwo byemewe kanezi urabyumvuta icyo gifaransa cyawe rero pas encore rushaka ukitwari wikemereye kuko muri francophonie kandi na Messi yadusanze Messi bura nawagiye kumenyekanisha visit Rwanda Messi bara giye gucuruza ikintu cyose gifite aho gihuriye na Paris Saint-Germain kigiye kubustinga cyose ahubwo bazamuzana i Kigali by the way mu gihe gito nabonye u Rwanda rwaserebwa na miliyoni zirenga eshanu nashaka azazi yararita yarinze ariko tumubone hano visit Rwanda Messi acyambara uriya mupira gisinya abantu miliyoni eshanu bahise batangira kuba bagira amatsiko yo kureba u Rwanda Messi yubahwe nzabona Imana Laurent Habimana Celestin Mugabe Edouard hari n'uwagize anniversaire pe Gikundiro Yakobo na dufite umukiza Alexis Mutesa Charles umwitwa Celestin Kanyarwanda Manion Sabarufi Mahoro Vainqueur Keza Greta hari umutara witwa Confiance uba ku isango mu bintu by'amashusho ariko Confiance Rwanda twarakoranye a l'époque rakukakiro n'umutwaga tu dukorana rakoze David Freddy Rwamucyo n'uwayo Jean Pierre Mianiza Gilbert Hakizimana John Tuyizere Valence Christian Shangwe Alexandre Barnes Arindintwari Theoneste onesha bavutse uyu munsi menya ari danje kabisa abantu bateye amada kaza gukubita karikire ndasanga byarabaye ngo kuri bonane buri bucyari nka bonane yes ubwo rero kwa kangahe hari mu munane we ariko mu ya misi ku kwezi kwa 12 buryo abantu bajya bakwitondamo ngo twifurize isabukuru nziza niyo nteze Samuel ndetse na Nyandwi Olivier kanizi usarahari ubwo na transfer ari nazo aratubwira ibya kwizera abivuye mu muzi ajya kuri Blaise atubwira ko bigeze rwa Blaise kagabo kanizi usarahabaye tunasuhuza muzehe Canisius umukunzi wa tennis cyane umusaza ucuruza ibintu by'amapiece de rechange hano twajyaga duhura amenye ko twakwinyuzayo tuvuga ko ari resitora tukanywa ya wine yubahwe muzehe Canisius rwose hano tujya duhura kuri kontwari ariko n'umwe muntu nabonye ashobora kunywa wine kundusha aya kasha kugira ngo afande aze kuhagera uwo bita Kabera imeze bite aze kuhagera ho gati imeze bite oya reka yes amakuru y'ubwo twaje hamwe na Fantastic Plaza wowe ufite ubucuruzi we banke wowe hashyira ishami rya banke arahazajya hagendwa n'abantu benshi cyane ama telecommunication mutegereje iki ama supermarket ama salon za societe za betting za beverage ibinyobwa amaduka atandukanye za electronics abacuruza amatelefone n'iki mwese mugiye gukora mu nyubako nshya iri marembo y'umujyi yitwa Fantastic Plaza abinkwakuzi batayari bahasesekaye nawe umwe mufite amantene muterekara hejuru abamamaza bafite kwa kudumana kubita nko kunzu ikintu kinini cyane kiba kigaragaza ubutumwa bw'ibyo akora mugende hara kuri Fantastic Plaza niyo nyubako rukumbi iri mu marembo y'umujyi aho abantu basaga miliyoni buri munsi banyura ubwo nakubwira iki si ngombwa bazajya babaririza ibicuruzwa byawe mu gihe uzaba uri gukora muri Fantastic Plaza telefone yabo irazwi
mugende mu nahasure by the way murebe urebaho wakorera niveau ni bari muri rimwe kabiri kuzamuka kugera mu munani hara hejuru c'est fantastique cero kanu 82 35 85 niyo nimero yabo eximara epera sigishar nafana gapera ariko irikumbihiriza ubunafasha umwanzuro gufana gasogi united yes tutatinze mu makoni rongo tubihiriza abantu kesi ya Blaise Messite kutayivuzeho kagaboka n'izivu hari ya kwisimbi ko tuzi ko ibintu byose babiriho isimba kadomorawa cyangwa ni kongo nirawa ariko rawe by the way uziko yifunguye ntabwo ari kuninura ni compliment ni byo ko kuri kwabyo iyo yifunguye tubona nyine nk'amakuru nka 31 cyarimwe kandi yose ameze neza tudirishye rero ndabikunda kibona ko hari igihe ufungura nka webuka buri nkuru imwe bikagusaba kumanura ukagenda uzamura ubona indi mwasoma mukomerezaho uriya mugabo muze kumubwirira uti nitwaye neza niko bimeze none se Blaise inkuru yabagezeho inkuru ya Blaise rero buriya hari igihe umuntu yanga kwa gutangaza ibintu nyine bitaraba adafitiye fact cyangwa se bitari nabyo bitari byaba official oya ku munsi w'ejo nibwo ushaka utabifitiye fact mbambe utabitaro official ari kubiza ku munsi w'ejo ku munsi w'ejo nibwo nyine federation yahuje impande zombi ya Burundi rwa Lyon Sport ndetse ni na Blaise rero kwari ku kibazo Blaise aravuga ati nje nshaka gutandukana na Lyon Sport kuko ntabwo bigeze bajya gato bubahiriza amasezerano twagiranye hari amafaranga bamfitiye batampereye igihe mu gihe Lyon Sport yo ivuga ko nyine byatewe n'ikibazo cya covid hari mambo batishirije kandi ko ariko bamugane covid ishobora kuba ari danger ko uzatinye icyorezo gituma Lyon Sport ibura miliyoni imwe n'igice none urumva nyine ni impamvu nyine za nyine bagendaga batanga kuko ntago ari Blaise wenyine nyine ekipe ya Lyon Sport ifite amarekrito bari n'abandi benshi ariko nkuko twagiye tubigarukaho Blaise ni umukinnyi wagize sezon nziza y'umwaka ushize ni umukinnyi wari ufite ama ekipa mwifuza n'umukinnyi rero ibyo byose byatumye bimupushinga kugira ngo arebe yuko yatandukana na Lyon Sport agendeye kubyo kuba cyarubaje amasezerano ku munsi rero nyine bahuje akanama nkemuramaka ka federasiyo kayobewe na igisi munyankumburwa Jean Marie Mburwa wari pipinier ekipe yaramupfubanye sinzi kizaba Jean Marie rero bahuje impande zombi Lyon Sport erekana Jean Marie muvuze mita nibuka igihe muri covid bamuhaye amafaranga ngo ayima abakinnyi bose bakinaga ikipe nta n'umwe yahaye bararega ferwafi twatse nene zo urumva ko akanama ariwe ugakuriye bari ko baregwa baregera bajyaga kurega ntabwo bari kubona uwo baregera bariko baravuga bati ajye tujye aho tuzahurira hose urumva rero niyo nuko nko nyine Lyon Sport iriregura Blaise ati ngewe ntago bubahije ibyo twumvikanye ahubwo atari ko amafaranga yatwarayashatse twarayaguhaye rero birangira n'ubundi bavuze ko nyine akanama kagomba kwicara kakiga kuri icyo kibazo kagatangaza umwanzuro uzanyura muri federasiyo nyine mu nyamahanga nabwo bukawutangaza ariko amakuru ahari nuko n'ubundi umwaka utaha Blaise agomba kwambara ibara ry'ubururu n'umweru muri make Blaise yaratsinzwe muri makereyo yaratsinze ari makereyo rero mu mategeko ari no gutsindwa none cyo bitare yarite kuko hari ibintu twibuga ku ishuri twimajinaga tugeze mu buzima busanzwe duhura n'ibindi binyuranye kuko iri nko mu ishuri kwiga nta gutekereza ko uzasohokamo inkweti ikaguhengamira igashira igakongo kugasiga rugenda ihengamye n'urugero hari reality ubutazi Ubuze ko ushaka kuza depoze imyaka 10 ugura akazi ukora za interview ni iki Koko ngira ngo wenda no tuve mu mategeko ya sport yo mu Rwanda kuko ntekereza ko ibibera muri sport yo mu Rwanda ni byinshi ntabwo byubakiye ku mategeko cyane ntabwo ari ibintu twavuga ko amategeko ari yakurikizwa ari zindere ya rite ukundi kuri sport yo mu Rwanda yubakiyeho ugendeye kuri iyo myanzuro niko inama yagenze ubwo kumvikanisha izo mpande zombi kandi ko nzi kukurikira ushobora no kufite ukuntu umenya amakuru y'abakinnyi n'ibyo bavuze nyuma ndetse n'izindi ubundi Blaise afite intuza afite ibintu
ingingo zagendaga zimugonga amugani nkuko twagiye tubigaruka hangaha muri yarite we ntago cyangwa se mu mutwe we ntago akiri muri Rayon Sports yayivuyemo yego sibyo we arashaka gusohoka muri Rayon Sports bitewe nibyo abona handi bashaka kumuha Rayon Sports itamu ariko nanone mbere yo gusohoka hagomba kukubahiriza amasezerano sibyo kuko nyango nkuko twabigarutseho buriya ngo iyo ekipe cyangwa se mu masezerano y'akazi iyo iyo hari ingingo imwe itubahi itarubahirijwe mu masezerano yawe ntago step ya mbere ikorwa ari ugusesa amasezerano oya step ya mbere n'ukumvikana n'ayo ingingo zari ingingo zose uzarebe uzaje ku muri komisiyo kwa bita komisiyo de travail abaje kinzuzu umurimo urumva umwe bamuturere ati kereka bisaba ko urabona wenda kumukoresha amaze nk'umwaka ataguhemba atakwishyurira za medicare biki ibintu byose uziko ugerayo ntabwo ikindi cyambere kukohereza muri rukiko bo bashaka kubanza kubahuza ni etape ya mbere urumva nyine ubwo rero nyine bavuga ati kereke ari ibintu byagiye byirepeta byirepeta ku kibazo rero cya Breze nta Breze niba no kugira yabandikiye rimwe bahita bamwishyura bajya kureba mu mishahara bagasanga nta kibazo Rayon Sports bafitanye no mu masezerano ye nkuko byanditse amafaranga azayabona nyuma y'amezi atatu ariko se nyuma y'amezi atatu hazabiki ntacyo bitandukanye na za kese za barutanga na bakimenye bavuze ati tuzaba turi free twigendere none se kamakuru avuga ko Breze yari ari igihe yaperekana bakinyi ko nawe bayereka fan club ko nawe ngo yari attendance icyo kirori no ntago acyatendinze abantu babifashe mu buryo butandukanye ahubwo Breze we yari yaje mbere aho byabereye eh amakuru avuga yuko uwo munsi biba Breze we yari yaje mbere akabonana n'ubuyobozi bw'ikipe ya APR ubwo urumva nyine style bari bakiri muri nego mu biganiro kuko urumva n'undi we n'umukinnyi wenda yarizeye yuko ashaka kugira nabyo nyine twagarutseho mu byukuri ugiye kureba kuri uno munsi Rayon Sports ni ishobora no kugura n'abakinnyi Breze ashobora no kuzabura umwanya bigenze uko kuko kurumva mu kibuga niba zaba bafitemo ba sefu hari aba medi hari na keva hari abakinnyi bazagurwa urumva hari umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo akaboko kazaguha ukabonera mwiramukanya urumva icyo nshaka kuvuga abakinnyi urimo kwizeza ko wa Yesu Fideli azagurira reyo barabakeka cyangwa barababonye urumva uwo mugani hari umuntu wenda icyo reka tukirenga sibyo ariko iyo ugiye kureba Breze Breze kuri uno munsi ntago wavuga ngo niwe mukinnyi kamara kuri Rayon Sports ndetse cyane yuko yamaze no gupfa mu mutwe nana haguma nta kintu azafasha Rayon Sports ariko Rayon Sports nayo igomba guhagarara kuri ku masezerano bafitanye no ku cyubahiro cyayo kuvuga ngo bye kuba buri muntu wese ushatse umukinnyi muri Rayon Sports araje aratwaye niyo mpamvu no kuva muri Rayon Sports ushobora kuva muri Rayon Sports ushobora gusanga yabavuye bagiye muri Ayi Kigali bitari no guteza zino sagazo kwa mugani gikundiro ko numva hindutse gisuzugurira aho urumva biraganisha no kuwa mugani ngo ujye kwa gisuzugura hatiri cyo yambara uyu ni umwaka wa kabiri aperezi izitwara ikundiro na muntu uri gutwara umukinnyi uko yiboneye urumva oya Rayon Sports uziko ari isigaye umuntu ushaka kugura banza kubaza muri uko byifashe urumva rero nyine ni Kigali zira cyo kugura zikomeza kubaza ati reyirashaka kandi ibyo ni ibintu cyo nicyo cyubahiro kuvuga urumva se kujya kuguruka ribo wo mukeba ashaka warasoje champion ari uwa karindwi ngo byurumva ari ahantu nayo ni intuza nako nagashye urumva rero nyine style Rayon Sports ntago ishaka kurekura Breze kugira ngo ibonye agafaranga kuko gendera yiba nkabona ariko president Jean Fidèle yarabivuze yuko uwabegere bashaka kugura Breze yavuze ati twebwe nta mukinnyi tuzirika ushaka umukinnyi araza akanyura mu nzira nziza tukavugana tuba tunifuza n'iterambere ry'umukinnyi atari ko kuri Breze umuntu watwegereye ntabwo twigeze tubasha kumvikana ntabwo baduhaye amafaranga ntitwumvikana wowe uvugana n'uriya muvandimwe natwe tuzatume mu isi iri imbere wa Yesu Fideli perezida w'umutsindirano wa Rayon Sports ubona ikipe ayifuriza ibiki yo avuga bintu nk'ibyo ikipe rifi akubwira ko Rayon Sports itamuraza inshinga atananirwa gusinzira kubera yo ubwo ibyo binda abadekarara ntazagezaho akaba asigaye ibere muri ayo magambo y'ibazo byavutse gusa ibikorwa biri he katagaragaza ibikorwa Rayon Sports nge mu minsi mike n'akandi tuza kugaruka wenda kwa kwizera ariko mu minsi mike koyaje araza kubonera Rayon Sports isa nkaho ari nshya ko ibibazo bya Rayon Sports bigiye gucika ko birangira bigiye gucika nyine ahubwo tukaba tubona haravutse byinshi
Nese ubwa mbere ikintu cy'ambere yabanje kugira no kubanza arimo arakupa nta mukino uzasoka muri Rayon Sports kifite amasezerano. Preze agiye kumugumana. Urumva? Arabazanira abandi bakinyi na kwizera turamugaruka aravuga ati tasirimo kumeza niba mutazizanye. Aracyafite imyaka 2 yo gukora miki se ko muri kore yo sport n'ubushize yari mufite yimariye iki aho kugira umuntu nkuriya twa ntiyana badahari kuko ni nkatara hari n'undi kwizera bamwereje kwivuza asimbuka imodoka aho bayitsindishije kuri gasogi waramubonye ajya ku yasinze mu kibuga ibintu meze nk'itabibona umupira ntari ku ruzi neza birangira koze penalty nayo ijyamo bahita bamubura yongiye kugaruka uwo mukinyi ni washaka kubakiraho aba bakinyi babiri bombi haba ari Brez cyangwa se Kwizera bose bivuga ko bashaka ko bagenda kanizi usigiye gukomeza avuga ko Brez yabonwe ku ikipe ya APR agiye kuvuga n'ubuyobozi ariko se muri buryo buri professionnel ko bigenda ku mukinyi ufite contrat ntabwo ariko bigenda bibaze ko byo nyine yagiye ntabwo ariko babimeze ahangaye icyo mbona rero niba niyo Brez yagenda gusa kuvuga ko nukuba ngo bemeje ko cyangwa se byemezwa ko Brez akiri mu kinyi ikipe ya Rayon Sports biri mu masezerano aha rero nicyo kintu wenda abantu kwiye kuba bamenya ko amakipe kwiye kuba yakora ubucuruzi niba ufite umukinnyi afite amasezerano kumvikana mukajya mu biciro kuko no kuvuga ngo uyu nguyu nubwo nagenda nkuko Ferwafa bitangaza kara kanama bati Brezil umukinnyi ikipe Rayon Sports umushaka yavuga n'ikipe Rayon Sports no kuvuga ngo n'ikipe Rayon Sports narishaka kuba yavuga n'amakipe bakabaha amafaranga nabo bamugurisha bamugurisha icyo kintu n'icyo cyo ngiye gutegereza ko mukigendera ubu aha rero niho hantu nkeka ko byanze yikunze abakandi kujya kureba Venere kamubwira ati 50 million hari ikintu muri mo kwirengagiza sibyo Rayon Sports nayo ntago yanze kumugurisha kuko ikintu nayo amafaranga ariko akubwira ati abatwegere ngo abamugure ntago twumvikanye amafaranga baduha ntago ariyo twifuza kuri Brez ufite imyaka 2 rero kumugurisha no kuba yashaka kumugurisha no kumvikana n'ugiye kumugura ni ibintu bibiri bitandukanye kandi none bakavuga ati naguma hano natagiye naguma nta gihombo dufite araguma hano adukinire rero ngiye ku giti cyanjye nta reka twagufurosere Rayon Sports ngo nigurishe Brez oya cyangwa se ngimurekure kuko nawe iyaba ashaka nawe yaba ashaka kurandura umwe Rayon Sports ndanayumva Brez nawe yaba ashaka ibintu binyuze mu mucyo nyuma yuko ikipe yaregereye Rayon Sports ishaka kumugura batumvikanye yari kwegera ubuyobozi bwa Rayon Sports bakagana akavuga ati njyewe bitewe n'izi mpamvu izi n'izi nyamara mushatse mwandika nkagenda cyangwa se mureke byibuza n'ayo mafaranga muyafata njye sinzagira icyo mbona ariko nigendere ariko noneho yashatse nawe kujya gute njye nabyita nko guhangana gushaka no guhangana n'umukoresha wawe kandi nyamara yirengagiza ko afite amasezerano agendeye ku kantu kamwe ngo hari ingingo itarubahirijwe ngo batinze kumuhera Brez yarashutswe Brez nibyo twavuga yarashutswe cyane ariko kubeshwa kugira gute ariko tureba isi iki kintu ubusesenguzi murabona bigana kugana kuri Rayon Sports kuri ruhande rumwe kuri Rayon Sports ntuza pozisiyo ihagazemo nanjye nahagarama kuri uyu munsi nanjye ari njyewe bite urumubeshyi wa reyo cyangwa oya nyine ndavuga nge uravuga nyine ubusesenguzaho bihagaze kuko abantu bategereje iki kibazo turona kizarangira gite uko kizarangira tutagiye kure uko akanama nyemuramaka kabikemuye nubwo bitatangajwe nyirizina si bigaragara bavuze ko umukini uko bizarangira umukini wa reyo umukeneye Brez azajya muri Rayon Sports bavuga umukini wa reyo ntabwo aribyo turi kuvuga uko bizarangira njye mbona uko bizarangira rero azajya gukina ahantu Rayon Sports ikibonera utwo dufaranga uko bizarangira nuko nyine bivugwa nuko bivugwa nkuko voisin yabivugaga byemejwe uwa mushaka wese no kuvuga na Rayon Sports bagahura ku giciro akamuhama bakishyura amafaranga ariyo ikeneye bakamutwara batayishyura kandi ntagurishwa nabwo akahaguma afite amasezerano se kuko munimuka ko Brez yashakaga gusesa amasezerano akagenda n'ubuntu ndareba nkabona murakuze birambabaza ko ndikubaza uko mubona iyi filimi izarangira ya Brez muti umva Ferwafa yavuze ko ushaka kumugura azavugana na nari nese ubundi wowe urabibona filimi wowe urayibona uti iyo filimi uko izarangira filimi izarangira the band se nta forige izarangira Brez agiye ahashaka kujya Rayon Sports ibona amafaranga Rayon Sports igira ikibona exact naho nashakaga kugana nuko filimi izarangira muri icyo gihe rero nibi naba nubwo ntabihamya
ariko Rayon Sports nta gihombo izabifite wuko ko Brazil ashaka noneho kugendera ubuntu icyo cyo ne bikamwungura iki se wowe ashaka gusesa amasezerano ngo yigende none se ibaruwa yanditse ivuga iki niba warayibonye wowe ashaka gusesa amasezerano akaba free agent urimo namubyumva kandi cyahesheje ikipe yimutse ikipe yaramurakaje yatinze kumuhemba ashaka gusesa amasezerano akagenda for free nicyo ashaka none se agiye aguzwe cyangwa ari free we kunyunguze si kimwe kunyunguze kunyungu za Breze ni ikibuga imamvu byageze kuri ya Breze habaye ibiganiro ku makipe yombi bakubwira ko batumvikanye Breze rero ahita abona we nk'umuntu ushaka kwihutisha ibintu ahita abona ko ikipe iri kugorana abatse nta bundi buryo nta yindi nzira y'ubusamo naca mwigendera aca mu nzira yo gusesa amasezerano kugira ngo bimworohere kuko rega n'ubundi izi saga zose zitaraza urumva mbere na mbere ibi bibazo byose bitaravuka Breze ikipe yaje kumushaka urumva iraza kumushaka baricara baraganira biranga kuko na mukwanga rero nibwo yashatse ubundi buryo kaka nirangingo nirangingo Breze yagendeyeho mpamya ko yayimenya ruko abonye ko amakipe abaniranye kuko tabivuze mbere amezi atatu kuki yashize atabegere ngo avuga ati mu mama faranga izagaruka kuri point de départ Rayon Sports izagaruka hari kimwe kwirengagiza turi ku itakizi ingahe 12 hanyuma nibo mukinyi uvuga ngo hari ikipe mwifuza mwibuka ko iyo ikipe we mwifuza ni yarapere ngo ngukira mushamo nya Afrika hari utome agomba gutanga ese bazatwara umukinyi batazakinisha mu mashamo nya Afrika si match enye se bakamwongera ku rutonde rw'abazakina amatsinda n'ese rishaka ko Copper izajya mu matsinda n'ese ubundi bwo Brazil niwe akabaye yigezayo Nibyo bintu twavuze. Ntabwo mubakinye umva. Ntabwo mubakinye apere ikeneye uyu munsi ntabwo ikeneye Breze. Iramukeneye. Ntawe ikeneye. Imukeneye kugira oya. Ikeneye. Voisine yaduhaye ingero tugomba kugenda. Mujye muyigenderaho ni mujye ngo mukire. Apere ikeneye Breze kugira ngo ici ntegereyo. Umva ngubwire Mubaraka. Mubaraka. Nge ntago ndeba izo ntuza zo ku ruhande uwo muhanganye bikini biki nge ndeba ikintu kimwe mu kibuga ntabwo aperikeneye Breze ibyo rero byirengagije waba wirengagije Real Madrid mu mpira wacu ape ntaganganye na Real gusa ape ntabganganye na Real ariko niwe concrete direct wapi nase oya Saida tatara aperi oya none se rakamva uvanguye mu baraka ntabwo aperi ntago izagura Breze ngo ici ntege Simba ntabwo izagura Breze ngo ice intege Fireba none se abangaba barahanganye buretse ndimana ko apere si kimangana na Simba ntabwo ahurira hese Simba ahubwo uretse ndimana kugira ndimana kugira niba ari igikombe sibyo niba ari igikombe cya shampiyona cyangwa niba bafata bari abana bo mu academy ka apere baza bakagitwara sibyo harima undi muntu ari igikombe cya shampiyona apesha ninde undi muntu uyu kibatesha ninde umva mugiye na apere wabonye ukuntu byari bimeze Nabahanwe iri mu kugura mu bencheri wa Rayon Sports izo ni inyungu z'abakomisiyoneri izo ni inyungu z'abakomisiyoneri abo ba bencheri reka nkubwire abo ba bencheri ba Rayon sibyo bagurwa muri APR batangiye kugurwa ryari si mu myaka ibiri ishize aba bencheri Rayon bigeze bakurwa umva Abo bose byatanye mu myaka ibiri ishize kubera iki mbere apera abakinnyi yaguraga abakinnyi babanza bo inyungu kwe muri ibyo izo ni inyungu z'umukomisiyoneri ntabwo ari inyungu za apera reka mbabwira akantu kamwe kuri Breze Breze babwiza ukuri naramurebye muri bano muri national Breze ni umukinnyi ufite imyumvire yo mu mutwe mu kibuga iravance iteye imbere cyane
Nije yajyaga mu kibuga kuri match y'amavubi yarushije abantu bose twatekereza ukwemo ndi twa ngwabije niwe muntu atamubone no sezon uyu mukinyi ni munini mu kibuga eh ntumubone kumva mu mutwe se mu mitekereze no mubiki mu kibuga nyine asumupira yafasha binini umupira na muntu n'umwabihaga yagira uruhare nawe nayo mpamvu amakipe amwese ko n'ukuvuga ngo n'ukuri no muhanga seriously Kena namubanzamo umuntu w'ikipe ariko none arakara mu baraka avuze ngo APR yamushaka kugira ngo icintegere Rayon Sports nteko ko Brestore mu kinyi ukomeye cyane igihugu cyagize ugenje nabandi bagiye mu ikipe APR yose mu ikipe Rayon Sports ese Jano wavuye muri Rayon Sports akajya muri APR hari uwo mwaka ntabwo yatwaye igikombe hari uwo mwaka ariko se muri uyu turimo wowe n'ubuga wowe Fabrice hari ibintu ushaka kwitsiranya uyu buretse ubu ntabwo ntabwo hari uwo mwaka uyu mwaka se wo niho ni Fabrice atangiye gusobanura akana voisin umita mu murekano igitekerezo cy'i gicamo icyo nshaka kuvuga ni kimwe nuko amakipe akwiye kuza muri foot business niba umukinyi ashaka kugenda afite ubushake bwo kugenda ariko agomba kumenya ko afite amasezerano n'ikipe imwifuza ikamenya ko hari ahantu afite amasezerano kugira ngo ikipe ibyaze umusaruro ibyo yamutanze nteka ko ari ibyo ngibyo kuko umukinyi niba Blazer azagenda ntago cyanze kunze yaba Rayon Sports cyangwa se iki n'ikindi kintu ngongereraho hari ikintu APR yatangiye kubona nimwe makipe navuga ngo akorera muri manka dukurikije ibyo hemba n'ibyo yinjiza cyane ariko hari ikintu yatangiye kumukaho andi makipe atarabona ishobora no kugura Breze ishaka kuzana mugurisha yatangiye kugurisha abakinnyi cyane n'ukuri andi makipe nayo andi makipe nayo nagurisha twemere ko makipe nayo yagurisha kuvuga ngo umukinyi azaza agendera ubuntu ariko hari gahunda zifi niba Rayon Sports iba bicara ikabona ko umuntu ashaka kugenda ariko nikanirwa no kumugurisha ari no nahangaha iribaze kumugurisha hanze itarabishyize no muri release no oya impamvu muri contract nagingo iba nagenda bazaza impamvu ihari ni yingiye Breza ashaka kugenda for free kubuntu amafaranga y'ubugure ya Breza akaba yajya kumufuka wa Breza Rayon Sports yavuze iki hano Rayon Sports yavuze ni umukinyi wacu ayo mafaranga mwamuha mu yaduhe Rayon Sports usibye numvise abantu batangira kuvuga ngo urumva ngo haraba doze ngo contract ngo z'abakinnyi contract zitagira release clause zibaho nibura ngo gucuruza ariko kugenda nibwa bucuruzi ikipe zabo zizagaragara ariko rezo kino imyaka ibiri zikarangira aho ngaho gusa naramukagiye contract abantu biri kuri release clause harimo na kandi kantu kuko rega release clause hari n'igihe igushyira muri cote febres kuko ushobora kuvuga ati ikipe za 150,000 hakaza ya kipe ifite ubushobozi bwo kugwa n'200,000 iyo igahita ireba kandi release clause igahita igukubita senkani zawe kigende oya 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 release clause yabari yabari rwoshye hari ikipe mu Bwongereza ari wabone isinyisho mu kinyiga kiramo release clause ibyo biziba ziri mu Bwongereza ntabwo ni cyane mu Bwongereza ntabihaba ibyo biba muri Espagne niho bashyira mu ngo udusinyiye imyaka 5 umuntu uzagusha ikipe izagukenera izazana $80,000,000 igutware ntako atari professionnel wabura Oya mu Bwongereza nta release clause bagiye bashyira ngo ugende ubirebe nta release clause niba ushaka umukinnyi wa Chelsea muri uvugane na Chelsea ni guca $200,000,000 ukaba uzifite uzitange umujyana ni guca $30,000,000 ukaba uzifite uzitange ariko muri Espagne barakubwira ati Kepa tumusinyisha imyaka 5 we nimba umushaka zana $70,000,000 ibyo bintu biba muri Espagne Mubara Suarez Arsenal imugura $40,000,000 ikarenzaho ipound rimwe none se muri contract oya mupa reka kumvikane utanze urugero rw'ibihe utanze urugero rw'ibihe Arsenal irenzaho ipound rimwe utanze urugero rw'ibihe Fabrice atanze urugero rw'ibihe baramumuhaye reka manze mwibarize sibyo uvuze ngo Liverpool yasetinze igiciro ntabwo yari release clause iri mu masezerano n'ese Barcelona yabahaye angahe Barcelona yabahaye angahe Gerard niwe yongeza amasezerano ibyo bintu Fabrice ubanze utubwire ubikorere ishaka kutubimenya amasezerano kuvuga mu kajagari gateye ubwoba oya reka Fabrice reka maze gusobanura ikintu ndashaka kumva kuri release clause Regis release clause ni ikintu kivuga ngo muri contract yanjye nsinye harimo ko ikipe izancaka ikazi ifite $50,000,000 n'urugero oya ntabwo cyo kuvuga cyo bivuze ayo kuzamura ubundi release clause nziko ivuze yuko sibyo ni minimum ni kigira ufati ni ikipe
nukufuga ngo release clause ni nukufuga ngo amafaranga uzagurwa ntabwo ari munsi yayo exact niba ari miliyoni yavuze niba ari miliyoni abari muri contract yanditse kuko nkabira ngo automatically muri AS Kigali bra release clause igihe yasinyaga imyaka ibire jo ndaza byari mu 50 by'idolari ubwo nyine kuvuga ngo munsi yayo ntago iyo hazi ikipe ntago yari ntago ari iyo contract ishyira ikipe mu mwanya mwiza wo kubera amafaranga wayo yarenze wowe uramutse kumugura ubizi ko muri kontra harimo miliyoni 50 nindamukangeje kuri miliyoni 50 uzaba urugero rwa Neymar kuko reka icyo kibaye ibyo nuvuga birashoboka cyane kuba reka aho ngaho impamvu bishobora gushoboka release clause ishobora kuba ari miliyoni 50 ariko none ikipe ikaza gushaka umukinnyi ariko bitewe n'umubano w'umukinnyi na ekipe bakaba bavuga bati ibyo ngibyo biba iyo umukinnyi nawe ashaka kuva muri ekipe umubano ari mubi exact iyo umukinnyi ashaka kuva muri ekipe aha twari tubikomeje nibwo agenda kuri ayo mafaranga mwebwe reka mbabwira Mubaraka yavuze ngo ibyo bintu kuki bitaba mu Bwongereza bibamo yabikore bagwa yinjira natanze urugero rwa Suarez ni igiciro Liverpool yari yashyizeho ko Arsenal yarengeje wari imwe n'amwe kuki batamumuhaye nose kuki atagiye none reka ngurye rwa Neymar birangire wowe usubize impamvu atagiye Gerard niwe wamwemeje ngo ati wijya muri Arsenal yagiye hasi tegereza Barcelona none se Fabrice ngenda ari ikintu cyakunsobanuye ariko Fabrice we abantu bazi ibyo bintu neza babigusobanurire oya yakinye umwaka umwe Neymar naguhaye urugero rwa Neymar byagenze waretse kabanza gasobanura kwera yakinye undi mwaka umwe muri Liverpool ahita ajya muri Liverpool muri Barcelona kuki Barcelona yari ako kantu ka miliyoni 40 nirenzeho rimwe kandi Gerard yari yamubwiye ati wowe ugomba kujya mu ikipe ikomeye kwari bikombe ikintu dushaka kudusobanurira ni kimwe ikintu dushaka kudusobanurira ni kimwe yaramubwiye ati reka nyivuge ukinsobanurire ushyizemo ko ikipe izageza miliyoni 40 cyangwa kuzamura izatwara uwo mukino sibyo njyewe ndi ikipe naza nka guha miliyoni 50 bizineza ko nishyura miliyoni 40 ndi bugutware ngo kuko ngo Neymar ngo kuko ngo Suarez bakundana na Barcelona yaza nka yarenze yashatse kugenda bazereka tukubwire y'umukinnyi muri transfer y'umukinnyi hazamo willingness yo ubushake n'icyerekezo mu mahitamo ye icyo ni kimwe mu bintu rero nibwo rilizi koroze yabihari ariko nacyo kiba gihari ahashaka kwerekeza hari ikindi kagabukanizi yose yavuze mutigeze mwumva ko twarimo tuvugiramo cyane ariko yavuze ikintu cyuko muri rilizi koroze hari ahantu ibikiguzi umuntu atarenza bitewe n'ubwumvikane buke bwaba buri hagati nk'uko kwa Blaise na Rayo batabanye neza nta kuri Thomas Partey yaje muri Arsenal niho rilizi koroze ni nako na Neymar byagenze bigoranye Lizi Croze niho yentervena mu kutagira uwibangamira ahandi iyo bigenda neza umukinnyi afatanya n'ikipe nk'uko Tseri yafatanyije na Arsenal kugira ngo yunguke agiye muri Barcelona akemera gasinya amasezerano nk'uyu munsi azi ko atazayakiniraho ari ukugira ngo agire ikintu Arsenal iza gukuramo hanyuma rero icyo nshaka none uko nsobanurira sasa kontra itarimo Lizi Croze ngo ati umukinnyi nushaka kugenda ikipe izaza tuvugane iyo yabaye buretse gato reka manza nsobanure ikibazo njyewe sinyishije umukinnyi ndi ikipe runaka ndavuze ni ikipe izamushaka izama 50,000 by'idolari cyangwa se wenda ntizajya munsi y'50,000 undi mukinnyi fulani ndamusinyishije mvuze ko ikipe izamu nyine ubwo nta ibyo by'amafaranga ntabyo nkizemo ikipe imukeneye bisobanuye ko izaza tukaganira nshobora kuzaha ikibu 50 cyangwa 10 cyangwa 100 noneho aho ngaho tekinikali bayita buyout nyine reka tubyumvikaneho neza aho ngaho muri izo kontra ebyiri kontra iri en faveur ya ekipe mu gihe umukinnyi ashatse kugenda muri ubu buryo bwasaga nk'ubwa Blaise kontra iri en faveur ya ekipe ni iyi iri en faveur igihe washyizemo Croze irimo Lizi Croze kubera ko iriya yo kunegosia mbere na mbere isaba professionalism isaba ko impande zinegosia zaba ziri professionnel nkatwe rero kuko turi muri football itari professionnel ntabwo iyo ngiyo itarimo Croze yapfa no gukora nandi hazamo guhimana kugira ngo cyakucinywa muri federation gucinywa ku mukinyi kubyabwirwa kubera ko ntago turi professionnel ariko ari muri professionalism nkuko uvuga gwenda nkari nko mu Bwongereza
hari ikintu cyose kiba kiri ku murongo umukinnyi ashaka kwanga imyitozo ntagaruke ikaba ngo kwikipe ibyo ni bwa burenganzira bwo umukinnyi noneho icyo giye murumvikana mukaganira rega ntabwo bijya bipfa no kumukirinda aho rero aho ngayo ukundi gahunda zimeze ikintu twakanzura nuko tutakwirwa tubigereranya n'ahandi kuko umupira wacu guri hari umupira twibereye mu nikino icyo nagira ngo nsorezeho kuri icyo kintu mwavuze hagati yo mu Bwongereza nkuko regisse yavuze ati ko mu Bwongereza akahakanya uyu bura nubona mu Bwongereza close yawe ivuga ngo ni miliyoni ijana bazakugura ari yirimo ntago ushora kugenda uvuga uti twamaze gushwana nk'ibi bya Brez ngugende ubwire ubwire Barcelona iri kugushaka ati miliyoni ijana ngende mbicure ngende nuvuga ngo nkuko Neymar we yarabikoze ntago bana kwakira Neymar we yarabikoze yaragiye arayazana yahereza ayahereza barayamuhaye barayamuhaye nyine ariko muri close yaravuga ko ari miliyoni 200 aravuga ati 220 muramura niki muyamerese nyabashire arayabashira birara ako mu Bwongereza nago mu Bwongereza ikipe yumvikana n'ikipe igushaka uya nahantu hose Nagushaka kugira ngo sibyo tutina mukaba wenda iri kwifuza miliyoni 150 mu biganiro bagiranye wenda na Man City ntago mu gihe Man City yanze gutanga miliyoni 150 uri kubyumva nushaka kubisearching ntago hari Kane ashobora kugenda ngo avuga ati mume miliyoni 100 agenda zihereze Man City kuko ngo arizo bivuga muri contract yuko ariyo azishyura ariko uzacunga ariko muri Spain muri Spain niyo yaba ari miliyoni 10 uwo mukinnyi uri ku rwego rurenze ubizi neza urayafata ukayajyana izo case uzacunge biba nta mukinnyi ufa kubikora professionally abona nta nyungu umukinyi bavuga ati tumuganize yongere kontra ariko ntagushaka kufita imyaka 4 utanye kuvuga ngo ndashaka kugenda icyo gihe bataho kwicaza umuntu uze muri reserve team ukaya gukinayo ugomba kubako ntagushaka gusunusa izuru ujya kuvuga n'indi kipe kuko ni kipe nani yakwakira kuko baragasuzura kandi ahubwo barabihanira ikinyi yacinye bakajya kuvugana na Neymar wavugaga Neymar wavugaga yari mu myaka wa nyuma wa kontra yuri kumwe kwa nyuma n'umwe yari kwemerera ari nago umvishije ikintu twavuze iki kibazo n'uko tutanagisubira inyuma nago twana kari mu benzi mu sikore rizi kuroze ye yari miliyari imbiri miliyari ya mayero n'urugero n'isi ikipe yafa kuyitanga ni ni nko kukubwira ko ni nko ikipe niyo yishiramo no ibintu byose yishiramo muri iyo konta ni nko kuvuga ko niyo izaba ifite ubushobozi bwo kwakira ibyishaka na uzajya ku muje mureba reka mu rugero ahanga ubundi ni ibyo bishatse umunsi Brezi yabishatse yagushwa miliyoni 15 apere kagende kaba ari itanga abishaka se mu rwego guretse kimwe wavuze ngo amategeko agenderwa hejuru y'ibiki n'ibiki ikipe kugenderwa hejuru ya nuko batayubahiriza ikipe arimo sitabishaka kwazi uko adashaka gusobanurirwa tukamubwiye tuti ikipe nka Rayon Sports iyo iza gushaka gushyiraho amananiza ibyo ndabyemera n'eshanu baziye reka tubi basho ne 10 baziye kuko yize kubimenya yari kuba yarashyizemo izo 50 zanditse none sereje nge nyine abakinnyi bose bo mu Rwanda bagurwa ibyo bintu biba birimo iyo ntabwo ari umupira professionnel ntabwo ari umupira professionnel none usanga banya Brez agiye kubikora kubera none sereje wahindutse oya oya ntabwo ari kontra nyine arimo guprofita ko kontra ye hatagiye mingingo yari burengeje ariko se kontra afitanye na Rayo yo ugiye kuvuga ko naka n'agaciro ifite dusobanura ikintu kimwe imyaka 3 ubundi batamuguza amezi izo miliyoni 15 aperi zizanyere ikazanga byagenda nakomeza gukina reka mwe mu bya bibazo wavuze uzi perida muri ibi bintu ni Rayon Sports yonyine umukinnyi yanakwemera gato none se ntuze ntiyemeye kamara umwaka yicaye habaye ntuze ariko agategereza kuzajya gukina mu ikipe yashakaga ntakibazo ibyo ntabwo ibiri none se
Nu am văzut. Iri kuganira n'umuntu irabona ko umukinyi nta ishaka irabizi nayo uyu munsi rero iraza gutegekwa kugira ikikuramo iri mu bukene cyo ni kimwe iri kugira n'umukinyi utagiyemera iri muri systemo izi neza ko atari iri favorisi yo muteteri wayo uyo system ikoreramo ngo tukasobanura kuko imutangiye kugira umuntu yabigeze kuri byose bitabaze n'icyo ndi kukubwira nibiza kugira aho ngaho Respondi ikaba ubwayo ari kuri kontra zawe nta kigenda ari zirangaya ariyo mpamva naho bahereye bajya kuyandikira ntigeze ishyiramo ingingo atrice yakuvuga ko ni ngiye Breze tutari kumvikana tutari kuvugana ikipe iri buze ni ibi nta kindi tuvugana irazitereka hangaha umukinyi agende nta bindi nicyo cyonyine rero twarimo tu defenda ko yiza kubashyizemo iyo ngingo cyari kuyorohera uyu munsi rero ntabwo Resporo niba Firgo faze ngo ikipe mushaka izavugana nawe Resporo izagezaho ibone ko aho kugira ngo bure ihene nibiziriko ufata kimwe muri ibyo ngibyo ibyo twabivuze cyangwa tugitangira koreyo ibintu byabaye ikintu twavuga hano ariko ikibazo ngewe nabajije yaba breza ashaka wenda na arahiri tureke nibyo ngibyo kubanga gukorogana arahiri kamenya ko breze muri kontraye harimo ko ibihumbi 50 uramutwara uravuga ko Rayon Sport itabihombye mu gihe ikipe nka arahiri yabaye ibihumbi 50 uhomba paraporo y'icyo ufite nta uhomba icyo adafite kontra yabo ntacyo bafitemo nuko bango umukinnyi tujya turebarega n'udukipe duto ja Grish avuye muri West muri Aston Villa ari amakipe yose mata bafite amakontra hanyuma none nationale urebe n'imyaka ngo kontra mu 50 reka manze kuvuga icyo cyase kuvuga sibyo none ntabwo ikibiri kontra ibo 50 mu gihe asiganye umwaka reka mvuga icyo cyatse ku biri hasi cyane cyo gyashaka no kugenda ikipe Jody Bellingham yavuyemo ajya muri buretse gato ajya muri Dortmund bamugurishije miliyoni 26 nimba nibuka neza niyo mafaranga rikodi iyo kipe yari gurisha umukino iyo haza kuba harimo buyout clause wenda ya miliyoni 2 none se uteka ko iyo kipe itari kubihoma naguhaye urugero ndakubwira nku Benzema buyout clause ye ni miliyari kubera ko ntago buyout clause wipasa muto ushyiramo kinini ahubwo akenshi abakinnyi nta n'umukinnyi upfa kugurishwa muri buyout clause ye mu gihe adafitanye ibibazo n'ikipe yego ubundi bagurishwa umunsi yayo ukurikije bari baraseti ibyo byo niko bigende igihe cyose bari kwasensio mu kwa miliyoni 170 kari yo buyout igashyiramo buyout clause iba yishyize muri poor position ya negotiation kuri good transfer iki nicyo niyo mpamvu natanze nange urugero nkavuga uko mu Bwongereza ibyo bivuga oya uvuga kandi twavunye ko uyipasa muremure muri buyout clause ntabwo ushyiramo 2 miliyoni 2 3 oya ushyiramo menshi bakazaza mukaganira nta mukinyi ndamenya udafitanye ibibazo n'ikipe ngashaka kwigendera direct kuragurwa buyout clause ubwo rero sada nta ikipe yaje ariko sadate yahemukereyo yakabaye muri buyout clause muri contra ya Brazil na miliyoni oya yakabaye yashyize mu miliyoni y'idolari ariko se bene ibyo bene ari kubikora ubundi abisanze arinde wundi wabikoze oya icyo gihe none oya ariko ari abakinnyi benshi rero sport ariko ukavuga uti kuko bakasirye niko bagiye badiyara niko bagiye wagurishijwe menshi n'indi n'indera ni muhajiri Si jihad buri jihad yangahe ibumbi 300 oya ariko bumangwe ndagiye kuyarenza icyo gihe rero rusha kuvuga tino muhajiri yaraguzwe 300 kuki ntashyiraho 500 n'ubu rugero kuko umukinnyi ni Blaise ariko Blaise kuki ushaka kumurimita no mu myumvire ngo wumve ko Blaise azagarukira muri APR ariho kuri hashoboka kuki utumva ko Blaise azakira muri Rahiri cyangwa izo za Faraba cyangwa za Simba cyangwa ahandi tuve ku myumvire y'aba president aho rero imaka twageze ari na nziza by the way
kuko umuntu wese yagerageje kugaragaza uko abyumva n'ibitekerezo gusa icyo ngiye we nabonye nuko tutigize hari kintu twese twinuva ngo cyane cyane voisine na Mubarak Maremwa mutaza mu kiko ruhande rumwe n'agakuvuga ngo ruhande rumwe naza mu kimumpaka mwirengagije uruhande rw'uko football yacu professionnel reality ya football yacu exact iyo mwavugaga iyo muza kugendera ko atari professionnel uyu munsi umukinnyi na Fab aherutse kubivuga ati abakinnyi bakoroga amakipe yo mu Rwanda kuko bamaze kubona ko amakipe ntabwo ari professionnel ama contrat ayarengera bigakubitira ko no muri federation urebye uko bimatchinga namo bitajyana neza niyo mpamvu cases ziza ari eshatu muri federation zisa zigakemurwa mu buryo butatu nabwo buhabanye nta na jurisprudence ibamo kugira ngo babikemure bakurikije uko ibya mbere byari byabaye umunsi rero sibwo tubwizera ibitangaza gira ngo wumvise ko na Olivier yamamaza yaravuze ngo amategeko tugiye kuzaya doda ku buryo ngo ibyo kubera bizaba biki bivuga ngo mu kintu azi ayinjiye muri azo azi ko nta butabera burimo gari buhari ko nta mategeko yarahari ubwo rero nuko kese yarangiye nyine yarangiye Breze ashi agomba gushyira baro hasi ubwo nyine ka ikipe mushaka ikumvikana na Rayon ategereza ko ikipe yishyura amafaranga arahashyira baro hasi ariko nanone football ndi yagombye kuba ari business nk'uko Fabo yabivuga yagombye kuba ari ubucuruzi uyu munsi Rayon Sport yagombye kureba Blaise muri cadre commercial kuko nabo baramukuye kuko cadre y'umukino uranako byanze iyo ngiyo yagombye kuba yagiye ku ruhande Rayon ntirebe Blaise muri cadre y'inkingi y'amambo umucunguzi mu kibuga yagombye kumureba muri kadere y'umucunguzi mu kadere y'amafaranga kugira ngo bakomeze badahombye ntakiba bahombye ubundi se ikibazo nakobaza iyo release clause iyo ugiye kuyishyira muri contract y'umukinnyi sibyo ntabwo umukinnyi ashobora kubyanga oya kandi nawe ufite pourcentage gute nyine nsubiza ntabwo umukinnyi ushobora kuvuga ati ikipe izagushaka izatanga miliyoni ijana ntabwo yabyanga igihe se reka tuvuge ugiye kumusinyisha imyaka ibiri umuhaye rukwituma ya miliyoni icumi umukinnyi afataho se uko amafaranga azamuka nani ukagenda yuko uramubwiye uti ngiye kuguha rukwituma ya miliyoni icumi ikipe izagushaka hano izaduha miliyoni mirongo itanu sibyo ikintu nshaka kukubwira nawe uzaba ufiteho makumyabiri zawe ndabyumva ese umukinnyi ikintu mbona gishobora gutuma wa mukinnyi atabyemera umubwiye ati ngiye kugwa rukwituma ya miliyoni icumi mu myaka itatu ikipe izagushaka izaduha miliyoni mirongo itanu warangiza miliyoni icumi umubwiye ko ugiye kumuha ntuzimuye ukamubwira ati ngo haye eshatu izindi zirindwi nzazigwa nyuma y'amezi atatu ubundi uwo mukinnyi yabyemera ibyo bintu none rero ikintu nashaka kuvuga birashoboka ko na Blaise icyo kintu wenda bagitekereje akabyanga ko batari bamuhaye n'amafaranga ntabwo nemeranya umuntu umuhaye igice cya rukwituma waragize ukazi umutegeka ngo ikipe izamushaka izamuha wari kubikora reka nkubwire ko nkubwira muri AS Kigali ko babikoze kandi nabo bishyura amafaranga mu bice bice ubundi iyo murimo kuganira kuri kontra ni icyizere hagati yanyu muba mugomba kwizerana ushobora kubwira Blaise uti ni miliyoni enye sibyo ndaguhereza imwe n'igice induru yabona amezi atatu ariko ikipe izakwifuza utarasoza amasezerano yawe ni miliyoni makumyabiri wowe uzabonamo miliyoni eshanu cyangwa zirindwi icyo gihe ntabwo umukinnyi yabyanga kandi abayumva uri kumuteganyiriza ariko icyo gihe wemere ko uba uvuga cyane cyane uri kugana n'ukinnyi muri marine ntabwo iki kintu yacyanga ntabwo yacyanga hanyuma wenda ibihumbi magana atatu wamubwira uti muri ino myaka itatu ushobora kubona ko uzarya mu miliyoni makumyabiri yahembwa agaturuwasi akabyanga hanyuma wenda vuba zina kukabaza nagira ngo numve ko umukinnyi w'ubwe adashobora kwanga iyo ririzi igihe yabona iri gutuma ashobora kuzagorana kuva aho hantu ushaka kuzamugora ako kabazo warubajije twajyaga tubona kera muri ya kipe na za kontra ziri amateri ubundi umukinnyi ntabwo ava ahantu nk'aho muhinga nuvuga ngo umukinnyi ava mu ikipe ntabwo uravuga ngo byayo mvuga ngo ndaguha ibihumbi ndaguha ya nayo ubundi uyaha ikipe none kuvuga ngo ni nk'uko ushaka kuzanga ku city red ugasinya kontra urasinya kontra ibirimo urabisinyira nemeye ko ibi nibi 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 nemeye ko nzajya mfata ibi nibi nibi hanyuma niba ufite iyo kontra uramutse ugiye icyo gihe ntabwo uzabanza gusesa amasezerano uzavuga n'ubuyobozi hari ibyo iyo kontra irimo uramutse ugiye mbere ya kontra byagenda gute hashobora ko ari ibyagaruzwa ibyagutanga naho ahangaha rero ku makontra ni iki ni uko wenda tuvuge kuri kontra porofesiyoneri ikipe yakuguze ni umukoresha wawe icyo gihe rero porofesiyoneri haba kuri ku ma ekipe no ku bakinnyi byaba pro kuko tuvuga ngo nabyo mujye mubimenya nibikomeza gutyo turi sano porofesiyoneri ari ikipe ntabwo ifite icyo gitekerezo ari umukinnyi ushobora no kukimubwira nawe akabyanga ibyo rusano bizazamukira se ibyo mbona bizazamukira
kukintu twari bugarukeho nabwo ariko ndabona iminota itaza kuko uyu munorese cyuko umupira wa nibigomba gutyo amakipe mbere na mbere ubu ni yagombye kwihuza akagira nka champion imwe bahuriyeho bikaba bagakora ligue iyo ligue bazaba abantu 20 bafatanya bikorwa bayo bayishakira abatera nkunga bayishakira abanyamategeko muri ibyo byose abanegosiye bakomeye babizi bigatuma ari nabo bishyiraho izo za trade ibyo n'inkino zizo kugurizo z'ubucuruzi hagati yabo kuvuga ngo umuntu niyo muri abafatanya ikorwa mwese mwaje mujya kukomangira hanu hamwe ngo mubone droit TV z'amafaranga menshi gushyiraho ingingo zo kuzagurishanya ugira ngo ntibyoroshye nibyo byakora uziko mu Bwongereza umukinnyi ajya kuvugana n'ikipe bamubona bagahana ari umukinnyi ni n'umutoza n'urugero eh baraguhana Mourinho akaba yahuye na Ashley Cole Arsenal itabizi Mourinho arahanwa Ashley Cole ahanwa none se tuvuye nk'urugero kuri akanyuze se yavuga ati kandi ikipe ntirekarame Chelsea ntirekarame Arsenal ntirekarame kuko amukinnyi wayo yahanwa kuko iyo mvuga ati yarenze ku byo twumvikanyeho kwitugenderaho iki kintu none tuzagishakira n'umwanya wundi turebe ese ubundi mu Rwanda isoko ry'igura ryo rikorwa gute ibyo nibyo twavuze ibyo ni ibintu byo gukorwa rwose mu bintu ni ikipe ishaka umukinnyi cyangwa rushano niyo mpamvu rero rikorwa nabi ntabwo ari gukorwa tutazi n'igihe ryatangira n'igihe ryarangiye sinibyo byose rushano no gusanga n'uwo mukinnyi muri ava muri marine nabyo byari ibintu byakozwe mu bwiru rushano no gusanga naho yari hagifite ibindi bibazo nibyo rero dukomeza dushima fatanye ikorwa wacu harimo super yarayoboye ku bikoresho by'isuku papier hygienique papier mouchoir serviette n'ujya kugura ujyure bane wahanditseho super kugira ngo ujyane original super cotex ntumurenze 800 mwebwe mu gikoresha musanga arabayarenza 800 je wikomereza ugure ahakurikiyeho kapisa turi kumwe kandi na Tom Transfers aba nabataramo no batuzanira imodoka zivuye iburayi na Korea yepfo izakoze cyangwa inshya ku giciro cyiza cyane ubwo rero ikugeraho ariko bakaguhaye ubugenda mu mugihe watumye imodoka Tom Transfers bubaho cyane rero bakaba bakorera hirya no hino mu gihugu bafite na za partema bari kuri website wa ishata akadomo Tom Transfers akadomo rawa na nimero byose bigiye biriho nayo apartment wabasangamo begere rero muvange mucangirange mukorane ubucuruzi yes ngo bimeze bitamwe na Kellogg's no dose macaroni mashya rwose wageze ku isoko mu bwoko 8 bw'uburyohe ashobora kwa rwose yaje kumva ufite impumuro ya brochette harimo izi umeze nka pizza harimo fromage harimo sosiso harimo tomate harimo imboga harimo beef ya nyama y'inka umwijima n'inkoko eh ngiyaho izo rwose namoko 8 y'uburyohe bwa Kellogg's Nodos aro kuwifuza kuzirangura wahamaga kuri telefone igendanwa 0789992711 cyangwa se 0782575205 nawo kaba rero waryoherwa na Kellogg's Nodos mbibutsa ko nyine ikarito irimo amapaki 40 yose ya ikaritimo ikaritandatu kanizyo twatuvuze kuri mutaramuto Blaise ariko n'umunyezamu harimo byinshi Olivier ubundi Olivier bavugana bari hafi ye bavugana bo mu miryango n'iki Olivier yaragarutse ejo nyango nibwo navuganye na Olivier ariko twavuganye amasegonda atageze no ku masegonda 10 ariko ntabanse ibivugwa waragarutse wisubiyeho ati yego Hise urerekeza mu ihe kipe ati nta kipe nyine nta kipe turavugana. Ntariki gihe cyo waragarutse. Yego. Uko. Olivier rero nyuma yo kugaruka kwe nibwo ahisa havuka ibindi bintu tutari kuko abantu benshi bari bazi ko Olivier yaguye mu masezerano muri sport afite amasezerano. Nako adafite amasezerano. Ayasoje. Ariko kumbe Olivier kwari afite amasezerano ya Real Sport. Ibi rero nanjye byatumye ngerageza gushakisha ngo menye bimeze gute. Burani nabyo nkubwira Regis abakinnyi bacu nyamuneka mujye musinya amasezerano mu rurimi mwumva. Nta waguseka usinya amasezerano mu rurimi rw'ikinyarwanda. Cyangwa se ugashaka nyine niba ari n'umuntu aho kujya ngo ujye gusinya amasezerano mu Gifaransa mu Cyongereza ejo bizagukoreho kwasinya amasezerano mu rurimi mwumva. Akubona niba baguhaye miliyoni 7 umufasha umunyamategeko wondoka mu 200,000 nyigiriye kontara.
Nabyo nabyo hari ikintu bitwa ariko nibyo ariko nibyo Kanizus yaravuze nibyo n'ose ubundi usinye mu rurimi wumva ikinyarwanda ni nawe guseka cyereka nibwo urwo rurimi rutewe ukabaye utinjye mu cyakikiye ikinyarwanda muraki tureke nibyo usko mu kinyarwanda ari jambo nabyo ari ni jambo ryashamara none ni nabyo nta kibazo ariko byibuza oya ikibazo si rurimi ariko cyo waruvuzeho cy'umunyamategeko mubaraka yarakize kontra n'ibintu bijyanye n'amategeko sibyo cyako umuntu uzo umuza amategeko yamenyereye hari n'ikintu mubaraka utumva hari iki kintu cy'umunyamategeko akaba no kuba umukinyi bwe n'abatumva ururimi abenshi abenshi b'amategeko ari byo biryoshye nyine nibyo nkubwira sibyo nibyo nta kibazo ariko byose ushobora kufita umunyamategeko n'isura mugaya uhiki hari iki mihengiye umugongo kanizi yureka nkubwire ntago ntago ururimi gusa cyo kiri umunyamategeko byaba ari byiza na reva education yatumuta yumva sibyo nge numva guprefera ko washaka umunyamategeko ahubwo yatereriye ingingo izakugonga hanaha nibigenda gutya mbabwire tuyikosore gutya na gutya nge nsoma amategeko nkareba nk'ingingo nkayisoma sinyumve neza iri mu kinyarwanda isura nk'inshuro nyinshi ishaka kumva bashakaga kuvuga iki biba bizimije samuha ikintu cy'itegeko birasaba uwakize ntabwo ari buri wese ngo nuko biri mu rurimi yumva oya si ikintu ashaka kuvuga mbaraka ubanze ubyumve neza ikintu ashaka kuvuga ushobora kuba ufite uwo munyamategeko ariko byo uzana kontra yawe iri mu rurimi wumva ushobora nawe kuyisoma ukamubwira uti nsobanura aha ngaha mbyumve sibyo aho kugira ngo bayishyire mu rurimi utumva bizakugonga tukaba tubikomeje kuri Kwizera Olivier nagerageje gushakisha buriya Kwizera Olivier muri yasinye amasezerano mu ikipe ya Rayon Sports muri Nyakanga 2020 mu kwa karindwi amasezerano asinye amasezerano y'umwaka umwe umwaka umwe mwumva umwaka umwe ntago ni umwaka umwe ntabwo ari sezo umwaka umwe w'amezi 12 umwaka umwe ugomba gutangira gukurikizwa igihe shampiyona abanditsemo année sportive ni umwaka w'amezi 12 ntabwo ari sezo ugomba gutangira gukurikizwa igihe shampiyona izaba itangiye hano hantu wenda nanjye ndibuze kugera ko wenda shampiyona ariko yatangiye mu kwa 12 nibyo nyine nashaka kuvuga hari nabonye bavuga ngo ni mu kwezi kwa gatanu yatangiye mu kwezi kwa 12 bivuze ngo kontra ya Kwizera yatangiye kubarwa cyangwa se kuba valide mu kwezi kwa 12 2022 Rayon Sports inganya na Rutsiro izamutse umunsi ego ni nabwo kuko icyo gihe nabwo yatangiye guhembwa kuva icyo gihe kugeza uyu munsi bivuze ngo umwaka aho ni ku ngingo ya gatatu agaka ka mbere umwaka we yasinye muri Rayon Sports uzarangira mu kwezi kwa 12 mu kwezi rero nyuma noneho aho ikindi gikurikiyeho agakaka mu ingingo ya gatatu kagaka gatatu ivuga yuko mu gihe uwo mwaka uzaburangiye kontra izahita yongera ibe valide izahita iba renouvelable automatiquement en même condition oya hakibyego aho ngaho birimo yongera shoboka fabu birimo umva nkubwire buretse nsoze bivuze ngo umwaka we nurangira asinye amasezerano yaza yitongera yongeraho undi mwaka bidasabye ko izindi mpande zongera kwicara zikaganira bivuze ngo tabagendera kuri bya bindi bivuze ngo Kwizera Olivier niba yahembwaga ibihumbi 800 muri Rayon Sports azakomeza ahembwa ibihumbi 800 niba yarahawe miliyoni 7 za rekiritoma ku mwaka umwe nizo azongera ahabwe nka rekiritoma arangize bivuze ngo ukurikije ukuntu situasiyo imeze uko amasezerano ameze aka kantu kari kirimo se nanone ngo izongere itangire kubara shampiyona ubwo nyine kuva yatangira byo yaratangira reji atansiyo ni kontra uretse duturamurya kontra igira agaciro iyo yasinywe ntabwo hitwa kontra kontra rega buri kontra yose haba harimo ingingo zitandukanye muri gushaka kutwumva ibyo bintu uvuze ko abakinnyi batangira rimwe mu mwaka kontra zabo zisorezwa rimwe muri uwo niyo mpamvu rero bishoboka impamvu nemeza ko bidashoboka kurahizi se nta kontra n'imwe ku isi yabaho ukaba nk'iyo ngiyo noneho iri limited mu kijyanye n'igihe ngo iburemo akantu kaba kiyongera kava ngo igihe nta ruhande ruzaba
kwa byifuje ukundi none se urimo uravuganjinga ivuga ngo umwaka umwe ushobora kongerwa se oya ukongerwa ibyo ntabwo bivuga gutyo ngo bizate byongera automatically oya byafungiye kwera bisinyi none se reje kontari habwa gaciro bigenze bite no kuvuga ngo uyu munsi ibyo bintu uvuze byashoboka ariko akiyongera akantu ngo suvuga ngo kiyongera automatically ni ari uko bimeze kazaba kariho byanze bikunze ko abo bantu bahita bakomezanya muri izo condition igihe impande zombi zinyuzwe zibyifuje cyangwa zinyuzwe ariko ntabwo ko kantu nkako kajya kuganisha gutyo bavuga ngo izahita yikomeza hanyuma mugiye katarimo nge nawe twasinye katarimo twasinye azahita apfa oye kandi twayasinye akomeza kuko buri kontra yose nakuno katazamo none se tuvuga nk'urugero iyo masezerano ashoboka reka mbaho urugero tuvuge tugaruke kuri mu bibya ariko nuko kano tushobora harimo n'abanyamategeko tuvuge hari miki ahubwo niba ari umunyamategeko twumva none na dusobanura urumva ako gashobora kuba kavuga ati uwo mwaka nurangira azongera nta batiri yo bicara mu gihe impande zombi zaba zabyifuje gukomezanya mu gihe impande zombi zaba zaranyuze reka tugaruke inyuma mu bihe byashize ejo bundi kwizera agira atya ajye ku bitaro abure aragiye tuve ko champion ikomeje yongera abure agaruke Rayon Sports bayibaze bamufunze ivuga kitamuzi noneho urumva izo condition ugiye gusobanura igitabi mu ribu wako uri mu rugo ukora za wo Fabrice hari ikintu urimo kureba iyo ntago turi muri termination of contract turi ku masezerano ya sign aho nga niho ni nyine no kuba haba ikintu cyo gusesa amasezerano hari ingingo nayo ibisobanura sibyo Fabrice urimo kusa nk'ugaragaza iyo ngivuga iki iyo ntago nayiboye oya ikontra rero ntuzigere ikontra ntabaho Jenase kontra yose yaba yisoma agiye kuyisinya. Umva nkubwire. Umva nkubwire. Jenarebye ingingo igaragaza ko ari byatamaze. Reka tuzanzira. Ano wagenda dusomere kontra yose. Nabyo ni mumwire. Umva. Iyo kontra niba kuko ibyo binavuze byarabaye bagasinya. Nge uko mbyumva. Kandi amategeko ya kontra. Condition ako kaba. Ndumva niba barabisinye naho. Ufite izindi zikuzuza mu kwa bivuze. Kugira ngo narabyemere. Binavuga yuko Rugwiro RV yasinye imyaka imwe ine nayo niko byari meze nkande nka kwizera ariko haba yo kwicarana n'impande zombi na Rayon Sports barabiganira baramuririzinga arigende iyi kontra mpamvu tutayitindaho ngira ngo mwabyumvisha mu minsi ishize ko bari muri bo bavuga ko Rugwiro agifite n'imyaka ibiri ya Rayon Sports nawe niko byari bimeze ariko kanizyo kugira ngo Rugwiro bamurekure nuko yaramaze no gutakaza umwanya ubanza mu kibuka ese yo rugwiro aza kuba hagaze neza ya myaka ni ngombwa rero na n'uyu kwizera nawe batari kumutaka ariko yavuga ngo aratakaza umwanya ubanza mu kibuga rugwiro ya kapiteni wa ekipe none seretse kuwutakaza Rayon Sports ifite bantu ifite mukinnyi nase ntagiye kubanza mu Rayon Sports bazine na Mubarak hari ikintu ushaka kubibariza ubwo kontra ubwo wazo gasa nko gusoma nk'aba nko gusoma bibilia ntabwo uze ngo usoma mu murongo umwe wenda bakubwiye uburyo Yesu abantu iyo umuntu ashaka gutsinda muri bibilia asoma gato ako hasi n'agakomeza amazi divayi umva nguze uvuge ngo nuko Yesu agerikana Yesu umva bihagije nta ubisaba ngo uvuge ko byari byagenze umva nkubwire Yesu imirongo myinshi rero bajya basoma bakageza hagati niba kumeze hanze umva vazine kuri kwizera kuri kwizera ngiye ikintu cyari kindaje ishinga nukumenya ese kwizera koko iyo myaka bavuga muri Rayon Sports arayifite ngiye umuntu abajije namusabye ntuza agace ka kontra oya kontra rero iba yose kuri ikintu kimwe reka twemere ko Messi ajya gusinya kontra byasabye si page zagiraga kuri 60 ari nuko ngo yose uzi mwanya yamaze yicayeho bayicayeho kubera ko buri ngingo yo muri kontra yose ifite igisobanuro yonyine ibibazo byonyine kuba Breze ari kujya ku ahantu handitse ngo tuzaguha nyuma amezi atatu gusa ako kana gashaka ngo gasinye ariko nawe agatsindwa kuko hasi nyuma y'amezi atatu nta kandi kavuga ngo nitutaguha bizagenda nubwo turemeza ko yatsinzwe turi kugendera mu marangamutima n'ibyavuzwe ntago haraza umwanzuro nyirizina wa federasiyo ngo usohoke officially bavuze ku munyamabanga yaba ziriyo ibyo turi kuvuga ngo Breze yatsinze bombi yatsinzwe bari kwa nakantu koroshye kuvuga ngo Breze yatsinzwe kubikubita ku munyandiko muri federasiyo byari kwa byoroshye nubwo ngo ni ibintu bizajyamo babicenshura abanyamategeko bakuri mu mwanzuro uri legal ujyanye n'amategeko koko niyo mpamvu rero ariko ibibazo byonyine kuba yakuririho bikaba byageza cyakurutse none se reje munsi yako kanwa handitse ngo iki
nkuko uyo na wavu akatwereke ako kantu cyabusanga munsi yako kantu havuga hakabaye havuga yuko amezi atatu nibatayamuha hari ikintu kizaza ariko cyo ndi kuvuga byonyine ko yatiritse guhaguruka eh nyine ni ntaka kantu nakarimo kubera ako kantu icyo nshatse kureka nuko kontra buri kintu cyose kirimo kishobora guhagurutsa umuntu ntabwo twari bakantu kamwe rero ngo bavuze ko ya none se uyu munsi ashobora no kugenda kwizera akabatsinda akavuga ati gene sinyo ati nta mwaka na sinyo umwaka umwe wa sezon ati gene sinyo umwaka wo gukina wi championnat ushobora kongerwa we mu gihe impamvu zose byumvikana none se muri iyo kontra harimo ibyo bintu by'igihe bizatangira n'ibiki nta kintu byamara nyine bisaba kontra uyisome yose urebe no n'izimpande kuko nta kontra nimwe iterekano buryo abantu bashobora gutandukana icyo bita conflict resolution buryo abantu batandukana cyangwa ibibazo bahuye nabyo baza kugaramo nta kontra kontra ifite mu bintu bibigenga agomba kuba harimo iki harimo iki harimo iki nuvuga ngo ni ibice biyigize nkuko tuvuga ngo ibaruwa ngo ibirimo icyo kivuga mva nkubwire rege icyo kivuga cyo wende cyangwa icyo wende umuntu byo none yajya kurebe se mu gihe impande zombi zaba zishaka gutandukana byagenda kuko wenda icyo cyo nkubwira cyo ndishuwa yuko ibyo byo bihari ahubwo rano no kureba none dushakira ko kantu kandi mu gihe none impande zombi zifuza yose igihe impande zombi zifuza gutandukana cyagenda gute kuko we warebye gusa kuri dire narebye ntuza kimwe mu bintu nka bitanu bishobora ko bigize kontra wafashe mu kimwe ariko none ubwo nyine umuntu akibaza wa mugani wacu niba wabonye ingingo harantu wabonye isinyeye Signatire, e bine. Nu vrei să nu vrei să-l iei. Signatire, e bine. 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 Ntagarabi hakana avuga ati ntaranabyemeza ntaranabyemeza nyine ubwo nyine reka dutegeze turebe ariko muri rusange uruhande rwaragaragaye ejo rwa Rayon Sports ruvuga ko ari umukinnyi wa Rayon urumva ejo byarabaye rwagaragaye ruhande rundi ruhande rwo ruragaragara koze tuvuga rero kuri Côte Blaise kuri Blaise ni iki kuri Côte Sportif et Financier ibintu bize bita no kuri Rayon Sports naho mutekereze uyu munsi aba Rayon barifuza ko kwizera ngira kugaruka kubakinira nkuko yabakiniye sezishize ese ko mugiye nta wundi muzamu bafite ko kugurumba wakanga umukinyi baza nabonye mu mavuba agiye kumuhamagara kumana bashumvishe niba mwanabonye niba mwanabonye bashumvishe ya president wa federation nani wa Rayon Sports yavuze ngo abura byose kwizera cyari umukinyi wacu ikipe azerekeye zamo cyangwa se imwifuza uwo ni president wa Rayon izabanza itunyireho tuvugane uwo ni president wa Rayon bitangaje ni ukuvuga ko biteguye kujya gute kandi yanavuze ko bamushaka muri agafaranga ari yaburije president wa president yavuze ko kwizera agiye guhita ajya muri baramujye mugira muri zangingo bahite babona imukuramo ikindi yanavuze ko rumva byose no kumvikana no kuganira n'ikipe Rayon Sports no kuvuga ngo kwizera nawe no kumvikana rejo bano giki na mafaranga nta kindi ahandi hano rero binahura nuko president wa Rayon yavuze ko bazagura abakinnyi barindwi harimo n'umuzamu uno mu president wa Rayon numwe mu president b'amakipe barimo kwinyuraguramo cyane ariko kujya mu ntambara zitari ngombwa mu magambo adakwiye akareka ibikorwa nyirizina uyu munsi byo guteka kuvuga byo kuri gusobanura kuri Olivier si byagombye kuba arimo yagombye kuba arapakira intwaro hari azizakina championnat ariko afite ko abakinnyi bahari ko hazabona umunsi wo kuberekana ngaho tubwire barangire babiri abarabo mwumvishije nyine niba aramwumvi ariko nono hari abandi nono mutazi basinye se Rayon igomba gukura amafaranga muri Blaise na kwizera na nyine ntagiye kutuyumva ukahita igura ibikoko ubwize ukuri Rayon y'uyu mwaka nono izabikubita kurusha amashanyarazi nta muntu uzayina yitsinda mu rubanza none izabisa nkaho ari nshya reka mbabwize ukuri kwizera Olivier nta n'igiceri Rayon izamuryamo sinye se zimwe niyo mwabyita umwaka ni se zimwe rojikari bazajya muri Ferwafa babwire ati nta mwaka ubaho hano tugera sezo twebwe Ferwafa nta mwaka tugera si season ese Ferwafa itagiye abakiriya amakipe amasezerano basinya Ferwafa oya Ferwafa ntabwo itegeye kuko kontara ibigize nyine ariko hari kubakinnyi abakinnyi kenshi n'amasezo
Umunsi uko yitangira no umunsi uko kwisoza yose ziba yasoza. Kwanza Sports zana babwira ati twebwe twakinye champion mu buryo budasanzwe. Umukino no mwaka usanzwe. Eh. Umwaka w'imikino utandukanye no mwaka usanzwe. Ushaka no kuwakina imikino ibiri seze kabirangiye y'umukino. None Ferguson ahandi bajya batangaza seze zatangira ubisoza. Uzi yuko ibyo ngibyo cyane bireba ahanini ya makipe ahemba seze adahemba umwaka wose. Ushike rero ahantu izana batsindira. Kwizera Olivier niba bambwira ngo kontra bizatangira. Ndi zatsinda. Umunsi winjiye mu kibuga kuri match ya mbere ubwo izarangira ni ya nyuma junior ubwabyo nuko ngo yo habayeho rimwe habaho ni ya nyuma nuko nako kazabagonga kandi ya nyuma arameze 12 iyi season ya kinwe mu buryo bwa 12 gambera natangiye yahagararirongera cyane yewe dusinye amasezerano ko kuzakorera amezi 12 yuzuye umwaka azatangira ukwezi kwanje njyewe ntabwo kuzatangira mu kwa mbere ahubwo kuzatangira igihe nzinjira muri kampani yawe ntangiye akazi n'ibindi bikorwa bikarangira biko twabirangira nyine amezi azakomeza bizakomeza mukageza mu kwa karindwi amezi 12 mugiye kwitekereza nk'abantu hasi cyane mwumve ko zimwe giye kuvama ebyiri kuko umuntu ninde wabyemera kandi yarabisinyiye nabisa no kubisinyira nyine baga federasiyo ikavuga ati ntabwo bibaho ibingiye none ababyi cyane ikavuguruza amata n'umuntu wari we wese umva n'umuntu wari we wese reka ngubaze reka kanisi tutagiye kukubeshyanya umuntu wari we wese wowe ukubizi ntabwo ruzi ko asinyimwe zimwe twese nyine niko abantu bari bose bari babize ntabwo nari wabonye contract niko kuri guharira none se ko contract abaje kwigeza isinyira seze byiri ibi ni bitabapfu bya Sadate ariko nta munyamategeko nta munyamategeko twamubuze rwose munsi nta munyamategeko ngo dusobanure aka kantu futu sinibuka neza umukinnyi wari we nta mukinnyi nta muri we dusobanure kuko twebwe ubwacu ino bayisa nkaho yadutunguye tuzamo tudafite iyo kontra nta mukinnyi w'umugore tuzi nubwo ntarimo kwibuka neza izina rye washwanye na Apele vuga ko yasinye ubuzima bwe bwose wakavuga ko yasinye imyaka ibiri birangira bite yari yivuyemo ngo agiye gusinya yasinye muri gisagara azi ko kontra yarangiye arangira Apele ahubwo ati urajyahe ko asinye ko uzadukinira mpaka usoje umukino byarangiye ariko yagiye muri gisagara nyine byarangiye bamugiriye impuhwe baravuga ati we yaravuze ati njyewe nirebe hari amafaranga noneho rero nzi ko n'ubundi nyine kontra y'imyaka ibiri idasinye ngo yasinye iki yasinye ubuzima bwose kino vore abantu byorohe rero muri zino instance mpuzamahanga bino biri mpuzamahanga amafederasiyo za FIFA za CAF za ki sezo zabo ziba ari imyaka nicyo bareba imyaka nyine ya sezo nyine niyo imyaka ari sezo muri make noneho rero amategeko yo mu Rwanda agiye sitati narazisomyeze n'ubuziri kuri website ya Ferwafa barara yo ahasoza bavuga ngo ikitabonetse maho cyangwa ikindi cyaza n'urujijo tuzareba amategeko ya FIFA cyangwa ya CAF yes bita byoroha none se reka ngo hanyuma amategeko y'umurimo yo wa ntabwo muri mu gifanda amategeko y'umurimo yarayadusobanuriye hano ahubwo se ubu Rayon Sports yahembaga kwizera mu gihe yataranahari na mukinyi Rayon Sports ifitiye umushahara yarahembwe impamvu turi kubivuga nuko babivugaga byatwara ngiye tukabona ahubwo ikindi kintu turi bwibazeho ayo mafaranga ya Rokiritoma agomba guhita yaktiva iyo kontra y'uwo mwaka Rayon Sports yari yatanze iyo atanga kandi n'igihe kitaragera oya ntabwo igihe kiragera ntabwo kontra yarangiye kandi zarangiye mu kwa 12 Rayon ihise iba nk'inopfu yivuyemo itumye amenye uburyo agiye guhangana nayo iyo tariki itaragera ubundi njyewe nsoza kuri iki kintu tukajya no mu yandi makuru Rayon Sports ntigura abakinnyi ishaka umuntu ukurikirana ayo makontra perezida yere gukomeza agenda abwira abantu ibintu by'amakontra apfuye ntagura abakinnyi ubundi ashaka umuntu umukurikiranira ayo mafaranga azava muri Kwizera no muri Breze nayo azabona kuri Kwizera wenda kuri Breze ho ndabyemera ko yabona abari kugura abakinnyi n'abari kutugurira abakinnyi witwa Yezu Jean Fidèle azagukorera
surprise nakuciriye umugani ngo akaboko handi akagize uti uko bigenda uwo bitaje Perezida nareke kugenda asobanura ibyo bintu bya byizi kontara ubundi agura abakinyi yana ni wakazi kubaka ikipe ngo ikangaranie oya jewe nuko byanzuye nuko mbyanzuye Perezida naje mu bintu byo kugura abakinyi umuntu amajigo atatu uramubona mu isura nshya azakora reyo isa naho ari nshya Jean Fidèle uri inyuma uzamera nk'abari inyuma ya Saidati byakoreye ibintu bya mapamba no bantu bazarya ibitego cyabere mwari mwavuze ngo byarangiye Preze yagiye none none ntago yagiye aracyahari urumva gutungurana bagacaho ataza gukubita reyo miliyoni enye urumva rero dushimira abantu bagiye twaheza ubutumwa tubabona umwanya wo kanya wo kubwakira dukomeza dushimira abafata ibikorwa ni Igihozo Supermarket Super Marché mbere muri iki gihugu ikintu cyose wakenera yaba ibishyingiranwa ibintu byari byo byose wakenera rwose yaba bikorwa muri za barabara ni boulangerie bifasha mu gukora imigati amapiza n'ibindi bikoresho byo mu gikoni kuva kuri za movero ama machine iyo za amasahani ibintu nk'ibyo byose bijya mu gikoni ama dishes yo gutegura amafunguro ahantu hanini n'ama restaurant nabonye bayavukomoreye bwo rero ama restaurant mujye kugura ama dishes yo kujya muteguraho ibintu byose wakenera imbuto ama liqueur ibinyobwa byose ni mu Gihozo Supermarket marembo yakiye ku Kimironko hari parking nini we nini riko nini ubyumvu byitego kubiciro mutasanga handi mukarushaho kwagura icyo mukora ku shuti ya bose kadukomeze tutse badukurikiye ku ejo niho tombora itegerejwe tombora ya CAF Champions League na CAF Confederation yo mu Rwanda tubisohokamo neza tugenda tunagira umutoza Didier atikomeje kubera no makipe nyine nayo n'ubundi arimo ya Didier Bizimana rero nabari maranye muza makuru ko hari umuntu wamubitse ko yitabye Imana pe iyo nkuru yavuzwe ko bamubitse cyose no mukobwa mbona witwa ngo ni Muhoza Aline ngo arare ibintu yamwamere ni yabimo ati papa ati fako ari umukobwa ati giye ni nyikigutse bazine yarasaze urumva nsemba beshi eso aba warabyemereye ndubwo yabarinda umwe murabo naje kabisa mwanangu muzi kabisa tashe ndagusubana no muntu wasibye kwa kundusa ngo mu friend nkwawe na unzi uyu muntu abishizeho no katumbwira ukatumbaza aho makuru namushakishije namushakishije namuhuze no muntu ese amufata ibiraka arabinyohereza nayo ngoko nabonye umukobwa avuga ati rwose papa tugiye nyiki gukeneye ati gusimana ipakire mubaye ni foto yashyize amafoto abiri ya Didier Bizimana ya vazi ni mutubwira kuri tombora ya Champions League isaba ku munsi w'ejo kwa gatanu ni confederation zose hamwe zizatombora rimwe za Champions League cumi n'ebyiri z'ugutaha cumi na cumi n'ebyiri iyo ni match ale match returu ni kuri cumi na zirindwi na cumi n'icyenda twiteze ko hazaba hagaragaramo APR na aye sigari ziri gutombora cyane zitwereka barishya inzira zazo tuzara tuzi ubwo rero ejo tuzara tumenye inzira APR zacamo n'inzira aye sigari zacamo gusaba amakipe ubu ni wa mu postings sinari kubwe do n'uyu n'uyu yahararishye no yamwe kandi ushakira nimero njye kumubaza ngo nawe urashaka ko bakubika reka kwa mazi na kwenda kwa wewe oya registe wazabyo bayirize aho ushaka kubikwa urashaka cyangwa urashaka gutangira kuvuga uti wow andi makuru hano mu Rwanda siko vande kwa Jean Marie Vianney yibarutse umwana w'umuhungu nyuma y'amezi abiri akoze ubukwe ntabwo nabonye na Davis Cup Rwanda rwakubiswe na Kenya nibyo ya muri Kenya dukubise muri iyi rya rushanwa ari kubera ya tennis iri kubera mu Misiri muri basketball naho rero u Rwanda rwatsinzwe na Senegal ku mata 40 Seni Senegal cyangwa nabo ni intora Senegal ni ikipe ya kabiri ni ikipe ya kabiri ni ikipe ya kabiri bari gukina nabonye hari umuntu wanataza ku mata ati mwaravuze ngo u Rwanda ruzakina na Senegal twari tuzi ko ari ikipe ya me kumbe Senegal ni ikipe ya kabiri akinishije ni ikipe ya kabiri wende mpamvu registe yarabaje kuri ati ni Senegal ko hari amakipe abiri hari ikipe y'intoranwa zikina nyine muri championnat ya Senegal hari noneho ni ikipe y'abanya Senegal nyine babene gihugu yakitwa nk'igihugu ari bafashe nyine ubwo ni nkaba ni nka cyane ubwo cyangwa ni nkaba kabiri yatsinze ni cyane maze uyu munsi rero barana umunsi na Guinea cyangwa na 27 yose
munsi barakena gye hanyuma muri basket ikipe ya Central Africa no yageze mu Rwanda ubundi je kwitabira Afro Basket ni nyuma ya Sudan y'epfo naya iri mu Rwanda atangiye nabonye no mukinyi mu Rwanda wagizwe ni capitaine by'agateganya ariko w'ikipe yo mu kicuko cy'akabi mu Portugal resource itwa Rugira Christophe hanyuma ariko na Mirafa Nizeyimana agizwe vice capitaine w'ikipe yo muri Zambia niko nabonye ano mbona bari kubyanagira kubyamaganira hirya iyo nkuru umusaza nase koko nagiye kuyobora abonye ibintu byose bagiye kumuha vice capitaine ubwo ko ndo nubwene giye ugarabucakira aramuha n'umutoto n'abarisaje giye ugarabucakira vaho hamira aje ibone batoto batatu ndi makuru sa mu karere ikipe ya Azamu yasezerewe muri Sekafa finali irayibihije ariko iyi kipe nayitinye yo muri Malawi yitwa Nyasa Big Bullet yabanganyije igitego kuri bazo umuvandimwe yaje yagahura nayo wo mutipe yaratsinze se inde oya cyuke po musoya nago yatsinze kikuwe po musoya banganyije bibiri kuri bibiri bitabaza penalty Sekafa nabonye azajya kureba iyo finali penalty abitwa abanya Azamu bo bazita hanze pe injije byiri ile akipe muri Malawi ishyiramo enye okay final express na big bullet izaba ku itariki 14 ngo ni muri weekend ni samedi ni samedi ku isa 12 nabwo hazaba n'umwanya wa gatatu express azama ikina na KMK Mustafa nabonyakiriye babakinyi bo muri Olympique. Ahaye modoka koko. Ku Fabrice ni yaje wese ku Perusira. Ewe wewe. Ivi kwa Chemo. Jewe noneho. Jewe giye kujya mu isiganwa. Tabindi byanyu. Ariko se kunanutse nabonye ameze nk'umusirikare. Kurikije ukuntu yakoze. Ubonye yahaye Museveni ntuza. Kandi abandi bo baje bunamye. Ese asanzwe no police. Kandi urabizi ko nta musivire ujye ugira kuriya. Ana hari umuntu abikoze rimwe bari banyishye. Abantu bo mu gisirikare bajya bajya muri za atletisme kuko bo baritanga cyane je nabonye n'umusirikare najya yo nkurikije ra modoka abahe Peruse twagiye inkumba tubona umusirikare tubona umusirikare wadukoresha gatizi n'abasportifu benye bari bari nuko ngo wadukoraga wa round ari nk'ibirometero 1500 metero 1500 sorry ntitumubone naho yanyuze tukaza guhura twa tukigenda agaruka naravuze nti nk'uyu uyu muntu agiye muri 5 mili cyangwa za 10 mili nkakora ba decision buri basirikare n'abantu yari gutekereza kuba ati ndabona ni ranka rya zamuka akora n'ibidasanzwe hano mu Rwanda hari abantu benshi bameze gutyo ariko kuko bari muri esprit ya competition yo guhatana no mu buzima busanzwe yo ntabwo birirwo bibigisha sinzi detection y'abwo bantu muri za atletisme bagiye bajya kureba inzego z'igisiga kugira ati mwadushakima abanyanyagira cyane tukabajyana mu marushanwa aho kugira ngo tujyane abantu bigoye kusoza irushanwa nabo zendeje ejo bundi muri Uganda posting ati ni muri aba ofisiye bacu ukuntu banyanyagira atugwe murumva abajuru ukuntu barenzemo kwiruka babahaye rero ibihembo ngaho nguko rero nyuma yaho bavuye mu Buyapani muri mu mikino ya Olympique bazanye imidari ya zahabu muri ya mugabo Joshua n'uriya mukobwa Peruse na Kiprime Jacob nabo bazanye imidari uko ari batatu bose bahembye imodoka nziza cyane barangije babemerera kubakira amazu ababyeyi babo muri mukinyi n'umubyeyi wabo bamwemera kumwubakira inzu n'ibindi bintu byinshi babemereye kuzajya babaha je ni ibihembo rero bahembye bari abakinyi yes bwo dukomeza dushimira gumahakadama.com website gufasha gutumiza ibintu mu Bushinwa ubwikorezi bikaba ari ubuntu we ifungure urabonaho na nimero zabo na cyacyayi ndumva ariho bakigurisha na application ya gumaho shop cyacyayi umuntu ashyira gisanga cyongera ubudahangarwa bw'umubiri cyo kirimo ubukindimo tanga wiski lakito yes nuko byifashe nuko byifashe abakenera computer namwe mugiye kwishari company ibihumbi ijana na 45 laptop nziza ijana na 20 desktop zino zitari laptop uko rero ishari ni ruguru inkuru nziza ariko nimero yabo ni 0781412 mukenye turaje turebe ku makuru y'Iburayi ariko tunakira abantu kuri fone mu gihe dashima giye kutugeraho mu nzu y'ibitabo yes turebe ku butumwa tubakira n'abantu ariko tujya n'Iburayi ariko gatoya ikipe y'igihugu y'u Rwanda yazamutseho imyanya 10 kuri ranking ya FIFA ubunone yigeze ku mwanya ijana na 27 ku isi nyuma Uganda yo iri ku mwanya 84 Kenya 104 Sudani 121 nizo ziri imbere y'u Rwanda muri Sekafa
mashami yubahwe nabonye akunundi umubiligi yakomeje kuba wa mbere tunibutse abantu ko kuri uno munsi nibwo imyaka 11 irashize mugenzi wacu Shaka Clever yatuvuyemo rero akomeze yagirira umuryango akomeze no kwihangana Yes burayi muri championat y'Abongereza itangira ryari burayi twahera kuri Super Cup yarayi Chelsea yarayi twaye itsinze Villarreal kuri penalty 6 kuri 5 nyuma yo konganya kimwe kuri kimwe Azabarenga Kepa yubaho Kepa yano witwa Thomas Tuchel yavuze ati iyi remplacement ya gatandatu ndayibika ndayikora ku munota 128 muri minota 2 ngo match yari ariko Kepa imyaka amaze muri Chelsea nubundi afite record yo kuvanamo penalty bishoboye afite record yo kuvanamo penalty na Sarine nawe niko byagenze umutoza ariho ndabona biri butugore kwa marumwanya munini Premier League izatangira ejo tuzayivugaho se tuzayiheraho kugira ngo itongera kudukwepa nta bindi no gutayangira kuri tomorrow hanyuma wenda ibindi biri kuvugwa ni gusa icyo ni uko hataza abafana bazajya baza bari nta kibazo keretse imyanya babara ngo ni muri zone yihera babyita ngo iki muri VIP za kuno babyita oya tangukiwe hari ahantu cyane cyane harya mu myanya y'imbere hari hafi n'ikibuga sisi kuno bumvise bahita kweri haza kuhashaka hanyuma nabonye transfer irimo isa nkayo noneho iri kubusinga cyane mu Bwongereza ni iyo witwa Tammy Abraham nabonye amakipe menshi ari kumuhuriraho bita red zone mu mutu okay Tammy Abraham nende kuvuga nti ubundi bivugwa ko Chelsea yamaze kumvikana na Roma ko ibaha miliyoni 34 hanyuma ariko bagashyiramo ko Chelsea igiye izamwifuriza izongera ikamugarura ku mafaranga runaka okay. hanyuma rero Arsenal nayo tunakindi twakira abantu nadukubitiramo amakuru allo Oui. Elsie. Turakumva. Nanye ndakumva. Neza, mumeze mate. Neza cyane. Nti samanti rafele niramo. Noneho. Hari ikintu ndi kwa kwica cya kwizera werezi. Mm. Bo, none subune ko ari kubangwa ajya gukika. Ko bikina ngo amavubi bazuye n'iki ko bazamuhamagara. Zahamagarwa Mizare yarite twavuze turi kwirengagiza Oya bagomba gutegereza nimba bazamuhamagara ndo batazamuhamagara nawe ntago yakwirengagiza ira kontra ya Rayon Sports afite Nese murumba yabyirengagiza Cyagora nawe yaratwunganira tubwira ati nyamara ni Senegal inkuru tu izaza hani Kigali niyo dutsinze 87 Hallo? Wi. Narabuse. Nyamutse bwo ni basket atubwira. Turakumva. Ni meza cyane. Imani waho umugisha kubwo mwonga kigezeho imikino namwe hanyuma wi uwo muntu wabise umuntu atapfuye tubwo ndi numva ndi gushaka nimero ngo njye kumubaza icyo wabikoreye urabujya gukurikira wa mugabo kumubaza impamvu nawe arashaka ko bamubika ya muri hari indi message yo tubambe ndi nkuru wari utubwiye ya nari mvuze rero Arsenal yamaze kubona ibi bya Tammy Abraham yibwira Roma ati uwaba Alexandre Lacazette mu kareka ahubwo twibwe akaba ariko twifatira Tammy Abraham okay allo baracyabirimo allo wi niruwe kabisa allo wi turi kukumva twe kabisa ikiganiro muri kuduha isawa murakoze ndiye ndabumvira Nyabihu kushamba Nyabihu kushamba rwose mumeze mute Nyabihu kabisa tumeze neza muravugana na Habarurema Kazungu cyangwa se Habarurema Obrie okay Habarurema Obrie hariya kwishyamba Nyabihu tunashimye mwese mudukurikira ariko tubasaba kujya mwimwera broke bia inzoga nziza cyane yifuro ubwo se ntumuciye mu ijambo yarangije gutubwira yarangije kutubwira yagiye ariko ndamwoherereza ikarito ya broke bia ahubwo se ongera wigaragaze ahubwo wari muzika ikarito arimo kwenda kimwe iriya kaneti ntoya ikarito aho kuba makwenda bitanu bacuruza imwe turi kubwira cyane cyane zira kaneti ya mililitiro 330 makwenda na kimwe aho kuba makwenda bitanu murangure broke rero muyimwe iwanyu aho mujya hose muri restaurant muna yirenza gusomeza biremewe by the way kandi muri restaurant abona ko zafunguwe 07 nimero yo kwihamagara broke 07 8580 5184 abantu babiri cyangwa umwe biraterwa n'igihe tuza kuba dufite hanyuma mu gihe ataraza
Nahone ikipe ya Tottenham irimo gushaka rutahizamu bishobora kuba bigaragara ko bamaze kwakira ko Kane azagenda igisigaye ari uko bategereje ko Man City baha amafaranga bifuza. Krami. Mwaramutse. Mwaramutse neza. Nitwa Siriya kandi cyogabaga. Nta mubwi. Wi. Ni gute ikipe nka APR ikomeye. Ishaka umutoza udafite ibyangombwa. Ikamuhakaza. Ahora. Inamuhemba me. Yabazwa. Halo. Wi. Waramutse. Ineza cyane. Umeze mutera. Turahari. Ni Valentin Kukambonyi. Jemu ndebereje Messi umukino w'uwa wa mbere. Umukino wa mbere wa Messi. Sawa mukino wa Messi nanjye ndabona kuri match weekend kuko yavuze ko ngatumva ashaka gutangira byihuse ko yazahita atangira Jacques Munkota ati Regis arigiza nkana kuko muri kontaro niba biri specific ko hari ko ari amezi 12 azatangirira championnat itangiye birumvikana none se baramuhemba bo kandi baramuhemba umwaka ubu ngubu ubu gukishweka ukwezi kwa karindwi ubu turi mu kwa munani ku munsi nabo bazayabaha nabo yigende ngo abigende kandi barasoza amasezerano mwaritse mwaritse gufata resoro ngo mugire igitangaza ntacyo tutanze tu uri muri ashaka ubu gukishweka yarahembwe nabandi basigaye abakinyi ba rero ntago barahembwe barahembwa ntago ari gishweka kwa gatandatu bahembwe kwa gatandatu bahembwe kwa karindwi za karindwi niba guhembwa azahembwa nawe nawe nuko yatarafa yo guhembwa bamukuye he ko atahabaga nise nta konte bafite nta konte kuri konte nese bahemba bwo nuko yakora gase umuntu bari baranabuze oya namaka yore yo yaba ari karitasi bigeza hose nese basporo ke mu mukinyi bitewe n'amasezerano bafitanye imwembo ko yakoze katolika igira umuryango witwa karitasi yo gufasha charity reyo ni kuri kuri ega ntago reyo umwaka wose ntago reyo imyaka yose yabaye ubyizi etienne ati voici Mwene meroze ndumva maze kumwiyumva mu cyane. Ahora. Ariko uramuhiya momo. Ni Caritas. Ndumiwe. Ni Caritas niki? Dashdash yahageze mu nzi bitabo naho heje tugana kuri Premier League niyo tuzaheraho mu kitonda cyaka. Cyane. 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 Premier League